Umweru cyiza na Noheli nziza n'umwaka mushya muhire w'2021. Turi tariki 27 ukwezi no kwa 12 umwaka w'2020 turimo kugenda tugana ku musozo wawo. Uyu mwaka hari byinshi utazawibagirirwaho, hari byinshi nawo mwaka ugize amezi mashya cyane ugereranyije n'indi myaka yabayeho nk'uko babigiye babigiteramo jokers kuri social media. Ni byinshi cyane. Umwanya w'ikiganiro bivugwa mu cyumweru uyu mwaka by'umwihariko mu mpera zawo wari wivuganye Celestin na Urushamaboko, ariko ku bw'amahirwe ndabona gitera igihosho. Celestin, Noheli nziza n'umwaka mushya muhiye. Twese hamwe ngo kwari temezi kugeze uyu mwaka. Ndaza kukubaza ibintu bitanu muri byinshi byawuranze, nanjye ndashaka kuze kubimbaza ibintu bitanu by'ibyo udashobora kwibagirwa, byaba ibyiza wenda n'ibindi bitanu bibi. Ariko uyu mwaka nibwo bwa mbere kuri Noheli kuva navuka, ariwo munsi narwariyeho malariya. Kuvayo kuva nabo kumbe nari narayiraye nkavuga nti numva noneho nkubwo wari wasomye manyinya hashwida ati manyinya we unde kure ntahe we erimi yari yicariye ikintu cyiswe icyese yari ariko uya wamuhubwo muhaye mu gicamutima n'umuntu yararimo kuvuga ati Janvier yubahwe. Jambese niwe kizanye. Ntabwo yavugaga ngo iyi ni nziza ndayikora, none yavugaga ngo yubahwe. Yubahwe. Kino najyaga ku mbuga nkabona ngo yubahwe nkayiberwa ubahwa, mbese ni Imana yubahwa. Rekada. Rekada. Ni Yesu Kristo umucunguzi watuvukiye ubahwa. Rekada, nabo ni igica mutima cyuma. Remi rero yari yavuze ko ntabwo yagomba kuza mu kiganiro. Ngimbure irimo kugwa igikondo honyine. Ariko banza ajya agira igihe munyagirira nawe. Ariko bana yanjye bishoboke kuba ashobora no kuba aryama inzozi zikamubwira ko imvura ishobora kuba yakubye. Nabyo birashoboka. Imvura mu nzozi. Iyo mu nzozi. Kuko ntabwo wambwira ukuntu. Ariko banza. Imvura igwa ku rugo rumwe. Aba ari igikondo batubwire ko hari imvura yaba yinikije hariya. Papa wumvise ikintu kibi kibaho. Nuryamira. Yamasaha yo kuryamira saa mbiri saa tatu n'abyutse. Ni ukurota kandi uburota nabi. Uburota nabi. Uburota nkaremye. Ukarota imvura igwa ntayirimigwa, ukanga kubyuka, ukarota urimo usimbuka imikoki kandi nta hantu urimo ugana uryamye. So Imana ishimwe rero kwarite mu burasi sinyanywesha ikintu cyitwa ikinini njye amazi cyane urimo kukinywesha iki, ariko nagize amahirwe mvurwa n'umuganga umeze nkanjye utinya imiti. Ntabwo ati bintu n'umuti ndamwe kiranye ndabitije umwana none se ringa nuko to kujya ufate kwa rite menyenye, ariko rite mu bufata ebyiri imwe mu gitondo ndi nimugoro mugoro yugurusora ariko buragiye nkubitisha ikintu bita kera nigeze ariko ndi muri secondaire nko mu gatatu nigeze kurwara mara hari ikinini ninzi ba matwi baranjoka bakazaba impa mu muneke ubu narwa ndi ushora ko mu muneke ngo nkurye kwa kundi kugiye kumpa mikino wa wahuzwe ubwo ni gufata wabaye nk'umugore utwite ubu urabuzi igikomo kimeneye nani fata ikintu bituma uyu ugakubitamo agasukari ubundi bakagaruka kubitaho bakita kabyeyi sosi ibiro bindi yabishobora ibyo ntabwo remi yabivamo cyane impamvu ya rwaruhara rwa buruhara wabonye ko Noheli hari abantu bateriye neza ariko Paul Muvunyi wigeze kuyobora Rayon Sports kabisa ndetse ngo n'umusirikare ukomeye ari retired cano cyangwa se ese ni retired Henry retired ndetse ngize ngaya yarakiri mu Rwanda ninde rekanze mu yigeze kuyobora batayoni mbari ya 335 karindwi hari 337 ubundi yanoboye ingabo hariya mu ntuze muri Ikarongi Henry tuna colonel retired cano Ruzibiza Eugene Eugene nawe yatawe muri yombi na Paul Rusesabagina muri dosiye imwe Paul Rusesabagina
ariyo mvuze rusesabagi na Paul Muvunyi yero rusesabagi ne yasabi wiki shari ko zuri dirgo nyamari imarare yagukoze ngo Paul Muvunyi rusesabagi na raje tere shanga y'umukomumu ariko hanufuzwe n'umunyamwe ushigwe ko rwa kagari ka Gasura mu karere ka Karongi mwitano yongamije Geraldine umuturage witwa Kayigema Paul Muvunyi arya ngo harimo ibijyanye no gukoresha inyandiko bose rigurebye bari mu kesi imwe ariko ntabwo umuvugizi w'umusigire urwego rw'igihugu rw'ibyiza cyari mbuye abisobanuye neza yavuze ko bikiri mu iperereza gusa ariko batayumuriyo ku itariki 24 no kuvuga ngo ntibaririye Noheli inyuma ya kiryaje ariko muri babo ntibate muri yombi uno mwaka usize hari ashobora n'andi mu biryogo kwa mu cuti wawe bita bamwita ndi hari cyangwa waya wawe kwa Rashidi Rashidi hano hafi aho ngo babonye ha mu ministri yicare yano kugasima umwitwa umwari warakatiwe nushaka mwihorera ariko yari yicariye kugasima ati niwe rwose ati yicare yariya ni iki ntabwo yatawe mu mvuto aracyamfite ya vuti y'umweru ze ya koko ni ukumuje kumeze nkayo y'ibibazo byaje biri uzi ko butarangiza no kuyishyura bahita bayitwara akabiri abaratwara cyangwa ugashaka aho wambariye inkindi ukambarira inshocero rwose ngo kwicaye hariya ndabwira nti nibyo se koko ngo cyane rwose nuko Yesu ubwo rero ni byinshi cyane turaza kuba tuganiraho turaza kureba ku bijyanye n'ikibazo cy'ukuba hari bamwe mu baturage barimo kugenda bagirwaho ingaruka n'ibikorwa remezo mu karere ka Nyarugenge mu murenge wa Nyamirambo ku muhanda werekeza Sezike umuturage umutekinisiye wa Horizon yavuze ko kugira ngo ikorwa ry'umuhanda ribe ryagenda neza nuko umuturage yakabaye yimurwa umujyi wa Kigali utirekarekarekarekare mufate izi metero kugeza kuri ubu bamaze gusatira icyobo cy'ubwiherero ndahamya ko kiraza no gufunga umuhanda urabyumva abaturage bati uyu yakabaye atabarizwa agakurwa ahantu turaza kureba urubanza Minisiteri ya Siporo iregwamo bitewe n'itangwa ry'amasoko isoko ryatanzwe rigahabwa yiswe New Vision niyo bigaza kugenzura bigasanga New Vision yabonye isoko mu buryo bunyuranyije n'amategeko ariko n'ubusanzwe harimo ibintu byarwaza ubundi hari habanje kuba ibibazo bibiri turasesengura neza hari habanje kuba yitwa United Driving School United Driving School hanyuma yakoranaga na New Vision bakagabanya ikibugamo kabiri yego haza kuzamo ibintu bimwe twita byamaguye hazamo ndetse reka nkore kreativite sinyinjiramo nta gihamya mfite ariko nshatse nabafite gihamya ntoya gihamya ndayifite iyo ngiye kuvuga sura yizi iriya kese ubyinjiyemo neza ushobora gusangamo umuntu ukomeye ari muri RIB ushobora gusangamo abantu bamwe bo muri polisi akada barimo buretse gato nkareka ushaka kuvuga uvuye nko kuri rompo ya Kakiru ukazamuka ruguru ukagira wenda nk'ana ambasaderi wa Amerika yigeze gutura cyangwa hirya minagire cyangwa ukomeza abantu hano uba wanyuze ugasanga abantu bakomeye bo hafi aho bashobora ko ari umuntu ugenda nini ntiyuzura ubwo se hariya umunyane ko yazama namaze kumva ingo kubera ko ntigeze mba umufundi cyangwa umuyede sinahubatse nshobora kwazwi n'abafundi n'abayede bahubatse so ngaye nkuko rero urwego rw'ubugenzacyaha ruratungwa agatoki kugenda minenembwe ndetse no kudashaka kugira icyo ruvuga ku bijyanye n'umwana watewe inda akaza ku wayimuteye akaza kujya kuyimukuramo bikamuviramo intandaro zo gukundwamo nyababyeyi ubwo mwana kugeza uyu munsi wa none ntazishobora kuzigera abyara ngo ashyire urubuto umusozi ababigizemo uruhare bakingiwe ikibaba n'urwego rw'ubugenzacyaha bamwe mu bakozi b'urwego rw'ubugenzacyaha RIB barakidegembye nabo yampaye kwidegembya aho nihe aho ngaho ni muri Nyarugenge urabyumva neza turaza kurebera hamwe kandi ku bijyanye n'abaturage batuye mu karere ka mu ntara y'amajyepfo y'u Rwanda bafite isoko nta bwiherero mu gihe tugomba kumva ko isuku tuyigira umuco ibyo bintu ni ibiki turava he turerekeza he mu karere ka Bugesera umuturage umugenerwabikorwa wa FARG warokotse jenoside yakorewe abatutsi mu gihumbi kimwe magana cyenda 1994 kuri ubu arazigirijwe nyuma y'uko avuganye n'itangazamakuru bamwe mu bakozi ba ni wa undi waje hano se ego ubu bamumereye nabi cyane mbere bangize ku mwaka ruswa y'igitsina n'amafaranga bayohereje bayagotomeraho barimo bashaka wo gukomeka kubaka nuwo nuwo uriya naramwumvise agahinda karanyica umukozi wa FARG
yaragiye amujyanana muri loge imwana hari maison de passage ashakiza amusambanyirizamo aramubwiye ati nahanga tuguhera service bamuvana kuri reception loge bamujyana inyuma mu cyumba ugasanga mujyanye muri chambre ngo bagiye kuba service ya farish ibi bintu sinza hano turi kuva sinza aho turimo kwerekeza ibi bintu mana yanjye mu karere ka Musanze umuryango wibereye mu kirabo cy'inka nimba urimo kwizihiza isabukuru y'ivuka ry'umucunguzi Yesu Kristo I never know gasabaje Yesu yavukiye mu kirabo mu kirabo buri ra muryango wasanga urimo kwizihiza iyo sabukuru cyangwa mu kirabo se Yesu yavutse abishaka yavutse abishaka cyangwa ntiyabishakaga nturi umukristo mbwira yavutse abishaka yashatse no kuvukira mu kirabo uramuturage usari kuba mu kirabo abishaka nyina ari ngo numve kwisanishije naye si neza neza none no tujye kuvuga mu kirabo tujye mu kirugo ubuze ukagiragwa neza we yavukiye mu muvure urumva ese undi abandi bibera mu kiraro kitarimo uwo muvure buri abasanga uwo muvure ba wiyorosa abyumva turaza kugenda tubireba hanga kandi turaza kureba nyine n'urwo rubanza ruje kwa mu ministeri y'umuco na siporo yahoze ari ministeri y'umuco na siporo kuri uwo ni ministeri ya siporo amakuru mfite muri iki gitondo nibiba ngombwa tuze no guhamagara mbuto ureberera kiriya kibuga kugeza kuri ubu mutatiki yari yatubwiye ko mbere mu nkuru yabanjirije y'abanyeshuri batabazaga bavuga bati abigishiza bimeze bavuga ko barimo kwishyuzwa amafaranga ariko amafaranga akagotomerwa na mu bakozi ba ministeri ndetse na mbuto bafatanyije byaje kugera aho bira mbuto ati nta munyeshuri nta ufite imyinyabiziga wishyuzwa kuko turi muri priyave mu gitondo cyo kuri iki cyumweru abatishyujwa abatarimo kwishyura amafaranga 120,000 imodoka zabo zirimo umuntu umwe se ku kinyabiziga kimwe 121 se nawe ukwezi ukwezi kandi muri private ndetse private ntuzi ko imaze umwaka wose yo none se amafaranga arimo aragera amafaranga nicyo kintu twibaza abangahe biga hari ngo nkube ubundi bakayabuka amafaranga yinjira amafaranga asaga miliyoni eshatu nimba ari 30 nimba ndaje mbikurikirana neza nitumenye umubare turaza kureba mu nkuru turaza gukuba turebe turakuba nitumenye umubare turebe amafaranga ari nayo kuyongobezwa nayo kuyongobezwa wabonaga ajya mu isanduku ya leta nuko akantu kuko tutakereka abantu wabonye umugore nashyize ahantu hatoya urumva ahantu nashyize umugore uri mu bukwa nakenyeye uze kukareba kuri ya private urakabona ikafite amasegonda make arimo ararya inyama ze yazimaze acunze hirya aracyabaguzwa hirya akarana hawe afata urujeni kuri filimi akahita akurura ikinyama cyane hirya akikwega akongera akarya uriya ni inda nini no kuyongobeza turaza kureba niba aho bitaniye na hariya ku kibuga niba nta kuyongobeza kurimo kandi ibifu binini birimo aya kurimo kweruye rwose mu buryo bwa official gira igifu kibyimbye bari birimo birazwi cyane noneho ubu ngubu urumva ko hagomba no guhigwa n'udufaranga twabonane bafunguye imishumi ya sentire so ngaye nguko rero ni byinshi cyane turaza kuba tugarukaho uribuka ko Kimisagara umugore ukekwaho kwiyicira umugabo umukozi abaturage batanga ibimenyetso bigaragaza ko umugore we yaba ari inyuma yo kuba yiciye umugabo wa ruhurura hari ya mpazi umukozi wari baravuga ngo ntagajye ajya gushakira ibimenyetso ku murambo yanga kumwegera umugore agomeza kwidegembya birasakuza iriya nkuru yabereye bagiye gushyingura yanga ku mwana ashyingura se urumva neza biteza ikibazo kirekire kugeza ubwo byageze ku isaa 5 z'ijoro isaa 3 z'ijoro inzego zo hejuru zitegeka ko uyu mugore afatwa agafungwa mu gihe hakirimo gukorwa iperereza wumve imwe mu mikorere y'abakozi b'urwego rw'ubugenzacyaha ribu iriya nkuru gusa iriya nkuru yakorewe rimwe n'indi ya wa mu nzove rambo umuntu abonetse mu nzove bamushyize munsi ya kontwari cyangwa se etajeri bitewe n'uko ari botike irimo ariko byose aka botike nahasanze umucuti wawe muri ribu wawe ni ugeze kumwe ngo nuze gukora gufata amashusho ahamwe ngo tutongera kubipfa nka mugenzi wawe papa reze turapfa iki namwe ngiye sinapfumura ngo nawe sinapfumura ariko se ubundi wabahisha iki babagira ngo ushaka nta makuru ntacyo dupfa ngo utaza kujya ndamweneka nkwereke mu kazi icyo nemera ni ukubahana akazi kawe neza si nkivangemo nkari ukagakora neza cyane ejo bundi bumbogo nanjye akazi kanjye ukareka nkagakora neza ntivanze mu mikorere yawe aho ntabangamiye uburyo bw'imikorere yawe mu iperereza n'ibindi urimo nanjye ukandika yakora akazi neza tubanze dushimire umuntu ntajya kumwira ngo ariko ngo utabanga ntumwe ntujya kumwira nkaba nk'akanaka
Ariko batabaga papi papi n'ikibazo kuri mu mafumurambo dupo murambo gute bamwe mu bakozi b'inzego usanga bafite ubujije indenga kamere nkibaza ngo ibi bintu baba barimo gukora bashaka kuvuga ko uriya mukozi wari bu ari injije cyane kuko ngiye reka mbaze nshimire umuyobozi ukuriye ribu ku rwego rw'umujyi wa Kigali ejo bundi twagiye mu mbogo Eurone mutara yasimbuye Prosper yagiye urabyumva neza eh tujya mu mbogo aho umotari yari yishe umukobwa bari bamaze igihe kingana ngo n'imyaka ibiri bakundana yes nawe agerageza kunywa tiyoda ngo yiyambure ubuzima ariko atabarwa akiri muzima atarava ku isi yorema makuru ari kwitabwaho n'abaganga twarahageze dukora ama interview n'abaturage birarangira turahagera ara yatabaye mu bambere arahagera aratubwira ati rika tubanze turebe amakuru muhawe n'abaturage natwe dukusanye turebe ko ibishobora kuba bigiye gutangarizwa rubanda byaba ari ukuri kugira ngo tutaza kujyana amakuru ariko mwe mufite amakuru atari iyo nyayo urabyumva neza kuko ibyo tuba twemerewe gukora turabizi n'ibyo tuba tutemerewe gukora turabizi ok icyo nemera ikintu cyo yakoze kuzuzanye no kubahana kuri filide yo kujya gukora bitanga umusaruro mwiza ariko noneho burete gatoya ayo makuru ntabwo tuba tuje guteka ntabwo tuyagenda ngo abana bacu bararire nta nubwo rukora ngo tugiye ngo byagenda kuri konti yanjye ngo ibyimbi cyangwa ngo ngo kuyatogosa nk'uku nibere kuri ka kwalite bivuga ngo ngiye kuyakoramo ibisosi cyangwa ndaguraho amapine y'imodoka nawe icyo urimo ukorera ni ukugira ngo usesengure umenye neza icyatera urwo rupfu hanyuma amakuru nyayo mukeneye mu kazi kanyu ka buri munsi bikuzanye sinibaza uburyo abantu bashobora gushihura na kuri se ngushimire mbate wumva ikintu cya mbere yakoze si twakoze ama interview twarangije icyangombwa si ukwatsa tukagenda ribi igakoza imeza igakora iperereza aravuga ati mwe muretse kugenda iyi mibiri nimba bose bapfuye tubanze tumenye ya leta zabyo kuko nimba bose bapfuye ikindi hari abavuga ko uyu umugobwa yaba yanigishijwe agatambaro tumenyekane kuko nimba yanizwe nubwo hakikorwa ibindi abatera imiti baraza batera imiti batangiye gutera imiti wa musore abahinnye ukuguru bati wa musore arahumeka bahita bahamagara ubwo tuza kuba twagiye mbere yarahumekaze ko yari yamuhetse yahise agira kurya bariya basanga usibye ko yari yamaze yacitse intege cyane bitewe n'ibitiyo yari yiroshyemo ariko yari akiri muzima mutaraga rwose yari yashaka nk'agahene ka wari imyumbati ubwe yararashyaga ubwo afata telefone ahamagara ambulance nibwo bwa mbere kuva nabaho nakwitwa Ndahiro Volenti kuva nagera muri uyu mwuga w'itangazamakuru ambulance yatabaye mu minota mike cyangwa nuko ari hamagaye n'umuntu w'urwego nimba yabaye baraza uwo mukungu bamujyana kwa muganga umukobwa ajyanwa ku bitaro bya polisi kugira ngo akorwe isuzumwa hamenyekane icyateye urupfu koko nyirizina urumva ko twahakuye amakuru yimbitse kandi habaye umukubana mu kazi kandi n'urwego rwadufashije kugira ngo tumenye ukuri kwimbitse kuri ayo makuru that's fine reka gire kandi ubundi iyaba bariyabo iyaba abakora mu nzego zose bakagombye kurebera mu ishusho y'abayobozi babo bakabasha kugenda kuri briefings baba bahawe atari ukuvuga ngo ndi iki bikanigira igikomerezwa never and ever reka nkwereke uzi ko hari aho bya bakabwira ngo wikubutane n'imodoka yacu waje kumara iki aho ngaho reka nkwereke kugira ngo mpagere neza reka mbanze nyiri kantarange mwihangane nyiri Nyanza kandi ngiye hano hafi hari akanoze mbona kuri social media ejo warakabonye reka mbaze nyiri aho ngaho abantu barimo bavuga ngo tanga ingero ngo ari muri ibi bigo niki cyakoze nabi nta nubwo bavuze ibyakoze neza bazana umugore ari MTN urumva bazanye ibigo bitandukanye ngo ari rura nyiri bya transport n'ibindi bararondora abantu bamwe bati ari wasake tuva kizimo rura wasake rura aragera bivuze rura wasake MTN banza bivuze muri ibyo kuva ngo niki cyakoze nabi cyakoze nabi none abandi bakikora kandi ngo niki cyakoze neza muri ibi
bashira mama banki bararondora undi kirya ngo ko musize basize beka ndi mwe ndibari ne ngo ya kusigaye ufite ngo bakobwa basuzugura baba kumagisha mpamvu twayikuyemo urimo ngo beka none ubaze rero ngo ubikora neza rondo yasize ndi kutashize mi ufite abakobwa basuzugura baba kumagisha ntabwo twakwirwa tushyira ku rutonde abandi gukora nabi nabyo urabyumva none sasa nashaka kuza kuki naho ngaho barimo kate ni wumva rumva ikintu nazibagira kugufa nagera mu itangaza makuru ubwo ndajya kubihuza n'uwo muvandimwe mwari kumwe yobora RIB mu mujyi wa Kigali nava muri Interpol nizera ko azaza abona n'undi mwanya wundi unakomeye umuntu bita Teusibadege Tosuwa deje utikinza bibukiraho niki uretse kuba yaratangaga makuru kugiye neza n'umushakiye nta numuntu wahaba kuri Firidi agashaka mwumvikane mugeneza gute ariko ndabyibuka hari umuntu wa The New Times mu myaka ntibuka ariko ni za 2000 muri za 2015 gute harya wagiye bakurukanga ni Nyamirambo bashaka kukugirira nabi niwe wahagobotse mbere hari umunsi bari bagiye kunda siyo nanti yabanuse iyo Ayabyihoreka tuyireke gusa niyo mpamvu ubwo icyo ushatse kuvuga reka mbanze nkoreka kimwe muri ibyo umupolisi yaragiye icyo gihe yambura umutipe kamera ngo arimo arafotora abapolisi bagiye gusenyera abantu bumbogo ntago ari wa New Times ni umunyamakuru we ku mirasire na New Times yari ahari yari mu mirasire icyo gihe mirasire yari ya Mr. One ni Mr. One ariko warundi na nuno ariko kimwe yavuze noneho abapolisi baraza ngo we mushenzi n'ibitotsi byije ukajya gufotora umupolisi wowe ahita imbunda umeze gutya ahanini ni ikinyarwanda barimo barasengera abantu bubatse mu manegeka cyangwa bubatse mu buryo butemewe noneho umunyamakuru ajya gufotora wowe ugiye kumwambura kamera apare yurambuye ugize gute ngo sibagira vuba ngo ifoto uzi ikintu yasubije nibishaka bibera isomo abandi kugize uno munota hari habatazi kwigira ku bana yaraje icyo jya byiziramo tose badege araza ikibazo ni iki kandi yaramfotora ndi mu kazi ukoze iki akazi kandi bamira gufotora ndabyemerewe hanyuma umupolisi waje no kugira gute waje mu kazi cyane watumwe ntatumwe kugira gute se guhagarikira iki gikorwa kirimo gikorwa si leta yagikoze zewe z'ubuyobozi cyane wagombye kuba fiyeri bakagufotora amafoto ahubwo menshi cyane kugira ngo bigaragare ko igikorwa watumwemo ukiri mu gikora neza n'umunyamakuru akabona amafoto meza agaragaza ko uri mu kazi ubwo nagira ngo nereke bamwe mu bapolisi bishyira hejuru n'abandi ubwo niba muri RIB barimo nabo bameze gutyo atangira ngo utamfotora ngo utangaragaza niba uri ku kazi watumwe keretse Nimbwe byurimo biri maguye niba uri mu kazi watumwe ukaba uvuga ngo mpagarira igikorwa cyiza cyane kiri hariye kiretse niba icyo gihe ubwo tose badege yari umuvugizi wa polisi y'u Rwanda icyo gihe niba imikorere y'icyo gihe amahame yagendagaga ariyo atakigenga polisi ubu niba uri mu kazi mu buryo bwemewe n'amategeko yabyo bafiyera ngo ufate ngo ugaragare ko uri mu gikorwa cyiza ngo umurage navuga yadusigiye mu itangazamakuru icya kabiri ntabwo ari nk'abayobozi b'umujyi wa Kigali no mu turere badashaka kugira icyo batangaza reka nkoreka ikindi kintu urumva neza reka nkoreka ikindi kintu noneho umuyobozi w'umujyi wa Kigali yarambwiye namuhamagaje telefone yanjye yanga kunyitaba mpamagaza iki umunyamakuru dukorana aranyita basanga ni njye mubwira ibyo nshaka kumubaza uretse se ngo noneho ngo mpa iminota mike mbanze mvugane n'abandi ngo bambwire imiterere y'icyo kibazo nze musubize kabindi na buki birugura beho Matias na nubu ntiyanyita urumva ibi bihuye na Nadia wa Gasabo ibi bihuye na Nadia wa Kicukiro no uzokicukiro kunakora urabona sano gasetinze gatora bitumwe urabona yampaye message saa 2 z'ijoro ngo ndi muri ana mvuga se izi nama umva ibi bintu ni ibiki ko hari twarangiza ngo imiyoborere myiza muri noheri ntuzi ko hari umuntu wapfuye azize inyama yishwe n'inyama na Kicukiro Kicukiro kandeba amazina ye biri ku kinyamakuru intwari intwari akadomo rawa uyu muntu yapfuye azize inyama ni uwa Nyarugunga ariko yapfiriye bamujyanye anuka n'indege hariya mu santere santa gusanze muri Kanombe yego noneho
Unyamakuru mu guhamagara kandi niko bikora buri munsi guhamagara deya cyangwa umuyobozi ushyirwa kuri kwakire ka Kicukiro nta kwitaba ariko yarangije kuguhamagara ako kanya ahita abwira Pierre Public Relations niyo guhamagara deya ahita guhamagara ngo bosi ngo numvise ngo amushatse njye bamaze kumva nk'icuro nk'icumi nanjye niko bigenda nyuma y'iminota ibiri gusa ahita guhamagara ngo bosi ngo amushatse kandi ngo ntaboneka ngo mbwira icyo umushakira none se ko namushatse nkamara uwo mubonye ute cyangwa wakubonye ate niba atavuga iyo mesaje ushobora guha deo udashobora guha umunyamakuru uguhamagaye cyangwa ukoresheje mesaje iyo telefone yawe itohereza mesaje ngo ugere ku wundi arabizi n'inshuti yanjye ariko najya mubwira ko nimba shyaka ubucuti bwo guca ku ruhande no ko rujenje kajya ntabwo ngira oya ntuvuze urugero rumwe reka nkubwire hari umuntu ugeze kuvuga ngo nshatse nakubwira ngo inyama y'ubwoba nshatse navuga ko yamvuyemo hari utanze urugero rwa badagesekera buriya reka twakamuritse kera mwe mudukurikiye ubugufa nta kintu twe bidutwaye icyo gihe niba ubyibuka neza nari nakoze inkuru y'umuntu wese ukorotse ajya kuri banki bamufatira ahantu aragenda afata amafaranga ya banki hariya arangije amafaranga yose aragenda banki arakukumba baravuga ngo ni umukire iyo nkuru ndayikora papi ndabyibuka barakwirukankanye uhamagara Oswari D umva icya mbere naricaye kwa kundi tuba twarangije akazi nyine nari ntuye kumumena hari umunsi ya sitade harandi dukunda kwicara tukagorobereza n'abandi bagabo benshi cyane hari hafi ya Cosmos hari ndi iruhande ya kontwari ariko simbabwira amayerera akoresha kuri natwe tujya imbenyameje kumva uko yicaye uwicaye nkano papa ari undi uri hanze umwe n'undi uri mu iguni hamwe kumbe maze iminsi ibiri ifite abantu bangendaho uwo mukire aravuga ngo ndagira ngo tube ibiri banga tubereke ko agati kateretswe n'imana kadahungabana n'umuyaga kandi turabwire ngo kubaho kw'inkoko cyangwa impuhwe z'agaca ntabwo ari impuhwe z'agaca ntabwo uzavuga ngo kwicara hano ngo wivuge ibyo bajya babitubwira mwe ngo ibyo urimo uvuga ngo urabisirangura ngo uyu nguyu ibyo ni ibiki kuri noheri ejo ntapfa abantu barindwi ejo bundi bazize impanuka none se ubwo bari bazi ko zarya nero kuzajya mu mwaka utaha nabonane gupfa ntawe byishe icyo kinyarwanda bikize gupfa ntawe byishe kandi umuntu apfa umunsi wageze umuntu yavutse umunsi umwe azapfa n'undi uwo mukire rero ashyiraho ngo serese ndamwice ntabwo yabigezeho uburyo butunguranye menya amakuru ko hanze ngoswe no mu iguni uhara ngose n'umuntu ushobora kumenyegereye umwe ari abantu mpaka bari bunyice koresha ya sisiteme yacu ariko se runaka nawe uzamuhirigira gutya gira gutya nawe ugire gutya wa wundi ishaka no kwita sasa mugurira baguha akana ariko ubwo ariko nyonyomba kujya gufata moto uwo hanze kumara undi bitagete bayambonye ewana wanyiri ku mumotari icyo gihe nafashe namugurira akantu ubu ngubu kubita noneho baza mufurura izo batatu zenguruka kwa mutwe kugira ngo turi muri rari zenguruka motari nabaye niba na miliyoni urayibona kubita genda birangira wundi mutaramu witwa Badege kuri telefone igenda ikora Badege n'icyo gihe yaje mu modoka y'igisirikare sana na nitwaga Majoro Tuje nabwo sigabera ubu ntageze ngo kuri jenda ntoyoboraga ngo abucyo genya rugenge ariko mperuka ari za gabiro niba kiriho ndanamusuhuje uvuga bitumye nsubira amateka gato tubereka ko kubaho oya urya munsi ndawibuka neza ariko se twaze ngo uzagerageze kwiyoherereza iyo mesaje kuri amugabo si byiza muri runaka uzagerageze kohereza runaka ariko yarasa twakoze wagira ngo ni turu do Kigali turazenguruka n'umotesha tugugire gutyo ni iki Badege tareba aho yari ari hafi reba uw'ingabo icyo gice ni iki shaka ahantu hari umuntu ufite imbunda ubariho ujya telefone ntuyikure aba uhamagara w'amanyinite atagushirana urabona ba basekirite bafite imbunda hamwe harirama ubwo ntitwari tugeze yego
ariko umutipe twaragiye akatasize sasa ni gato cyane basubira inyuma tumereza telefone ti nawe turi hafi gusa tubirimo noneho ahita mubwira ngo ufite imbunda abo bantu bamuriho ni ikimotesha tumwe arakase barimo baragaruka ni iki baratatse urasengwa uburenganzira ewa mino tetegeze no kuri ibirimo duka isikoro yahageze hey bajinga byabo nibiki yamwe birarangira ushobora gusanga umuntu ari nyuma sinzi niba kiriho cyangwa yarapfuye muse umutego mutindi ushubukana nyirawo gute ushobora kuzamuza gukora inkuru uvuga ngo serete ngo nereba nabi ngura oya ibyo nta ibyo nta uwo muntu ushobora gusanga umwe muri bo atakiriho cyangwa ariho simbizi kandi yaravugaga ngo ndi gikomerezwa ngo nagize gutenga nagira ikintu nturagira no mpamvu burya tuba twaranyuze mu bintu byinshi impamvu no mu kazi utazagira ni nkwivangira mu kazi icyo kizaba ikibazo so reka tushimire rero inzego z'umutekano ababikora neza turabashimye cyane ababivangavanga turabagaye reka dushimire cyane polisi ishami rishinzwe umutekano wo mu muhanda traffic police rwose traffic police cyane iyo bataza gukaziza ingamba impanuka zahitanye abantu ziba zirenze yes bari ubundi iminsi mikuru twajyaga gufusha abantu benshi ariko ejo muri kuwa gatanu kuri noheli so ngaye nkuko barindwi ngaye nkuko reka tuhita twiyenjira mu kiganiro nyirizi nanjye kuba perezida wa repubulika yaganiriye n'abaturage bagaragariza ishusho y'igihugu ikihagaze aganira n'abanyamakuru nuko hari abanyamakuru bamwe bamubajije ibibazo byibaza abanyamakuru bagiye kubazanya kuba perezida wa repubulika bari bateguye kugira icyo babaza no kugira ngo afate mikoro yifotoze ko hari ibibazo byibyugarije abaturage ku bimwe hari akantu kaciye kuri social media urakabona arangije aravuga buretse se wumve ngo njye kuba perezida wa repubulika ngo mwatubwira ngo imibare bamaze guhitanwa na covid ngari bangahe kandi minisiteri ihora itanga ako kandi noneho hari umuntu unashimiye reka nshimire abantu b'abahanga tubana nabo muri iki gihugu tukazi dufite injiji ibaze umuntu wabonye umuntu wa designinze akantu yahise akadesina neza ashyiraho ati ndi umunyamakuru agira gutyo rwose agashyiraho twagira ngo mutubwire yaravuze ngo umunyamakuru ubwoba umunyamakuru wa Bwoba TV ubwoba televiziyo Bwoba umunyamakuru wa Bwoba ngo natubwira reka ubwize urase urabona umujyi wacu nibyo urashashagirana urumva shyira akantu urabona ufite indabyo nziza none umurekera hirya rwose unyakurya ngo ntakundi ngo twakongeramo n'andi matara n'izindi ndabyo wenda niba ari umuhondo akaza n'izi wenda reka dushyireho n'iz'ubururu n'iki n'amaroza none se umurekera akora nti wabarizaga inzuki harya inzuki zigira gute kwa kundi zijya gutara guhomba ni guhomba ngira guhomba ubugi mundo none se wa mugani ura muntu akuna mukunze cyane zikiye gwa ari kintu nibaza inzuki nizo ziba zikeneye bene za turabyo tuza duturuka ariko hariho nabo hariho nabo basha hari nabo bagize amahirwe yo kwicara hari nyako wa perezida wa repubulika bwo bwa mbere bibayeho boherejwe n'ibigo bibizeye akavuga wende yajya kugira icyabaza mugani akabura icyabaza akavuga ati reka mfe kugaragara ko ari cyo nabarije rubanda rubone ko cyane cyane agace mvukamo ni kazi ariko nibabona televiziyo y'igihugu ingaragaje baramwina ko wenda mu muryango ko hari unaka buriya nawe ashobora no kugupinga no mfite abizi akakwihorera ashatse mpinge ariko oya ndavuga uwabajije mafuta nyine ashatse mpinge ariko kubaza ubusa nabyo aho kugira ngo mbaze ubusa nabereka bafite icyo babaza bakakibaza dufite ibibazo by'abaturage ba Kangondo byaburiwe umuti dufite ibibazo by'abayobozi bo mu mujyi wa Kigali batitaho amatelefoni dufite ibibazo by'abaturage basenyewe mu bice runaka by'ibishanga nyuma biza kuba imiturire dufite ibibazo urabyumva neza bya gare ya Nyabugogo yahindutse iri mu gishanga ibijojo bigwa ikarengerana nubwo igice cya gare kimwe kimuriwe kuri Stade Regional wenda turaza kubigarukaho nituza kubwirinze ni byinshi cyane byakabaye byarabajijwe nyako wa perezida wa repubulika dufite ibibazo ingabire yabatungiye n'agatoki imbere dufite ibibazo by'ubutaka imisoro y'ubutaka ibyo bitatse yanabivuze cyabajijwe ariko ni iki n'umuyobozi w'umudugudu cyane urumva tekereza uri umunyamakuru uhagarariye ijwi ry'abaturage batari bakeya ukajya kubaza nyako wa perezida wa repubulika ngo abantu bamaze guhitanwa na covid ni bangahe none se ubu ntuzi ko yapfuye batatu ubu ikigwa ubu ni muzi ko atari yapfuye batatu njyewe ndi umuyobozi w'uriya munyamakuru namubwira ntijya kwishyira icyo gitangaza ubu mukanya ari kubaza ngo harya ngo ubu ngubu
dukurikije ubwandu ko uri mu buza nyakwa president wa Republika ubu akarere kose musanga karagezweho na covid ubusanzwe ko nakarere nakamwe kadafite umurwayi wa covid ubusuzabaza bwose ubufuka mu rwabo abaza president mutweme kwambarwa mu mugi gusa cyangwa no mu cyaro biremino ko ntabona abatwara so ngara mu reka turenye nyirizina nyakwa president wa Republika rero yagarutse kubijyanye no kuba abanyarwanda cyangwa se igihugu muri rusange hari ikigega cyashyizweho kishobora kuzazahura ubukungu Terezo bwana Irene reka twumve nyakwa president wa Republika tugaruke nyirizina twanzika n'ikiganiro cyacu kandi badukurikiye mbabwira ko turi live mbonye umuntu ushyira umweze message ngo sicyo kigano kiri live turi live none surabona ati meze nkawa unapfunga bya bindi bya polo turaje mu kanya okay amafaranga agera kuri miliyari ijana miliyari ijana yashyizwe mu kigega ngoboka bukungu umusaruro mbumbe waragabanutse mu gihembwe cya kabiri ugereranije n'umwaka ushize ariko mu gihembwe cya gatatu warongeye urazamuka bikaba byerekana ko ubukungu bugenda buzahuka uko tugenda duhangana n'iki kibazo nanone cy'icyorezo kidusubiza inyuma kenshi kuri byinshi ariko nanone hari byinshi bigenda bigerwaho muri izo ngorane ikibazo cy'abubatsi so ngaye nkuruka tumushimire cyane nyakuba perezida wa Repubulika Paul Kagame avuga ko bijyanye niyo kuzahura ubukungu yanagarutse kubijyanye n'ikibazo cy'imisoro y'ubutaka harya ni Uziel bavuze ati ibijyanye n'imisoro y'ubutaka kubera ko bitaratunga ngo niyo mpamvu bongereho ngo yamezi yo kuba mu butaka batarimo kuryozwa ririya faranga ryaje gutumbagira rikagera mu kirere kuva rero kiriya kibazo cyaramaze kugera kuri nyakuba perezida wa Repubulika kizahabwa umurongo ndahamya ko aga icy'abaturage bifuzaga ari cyo bazabona yes aka twizere ko bimwe bizakemuka kuvuga ngo birakemuka byose byo biragoye biragoye so ariko yagaragaje ishusho y'igihugu muri rusange muri sekiteri zitandukanye haba mu buhinzi haba mu bikoro mu bukungu byose muri rusange twizere ko mwashoboye kubizagenda neza cyane ngo twizere ko hari ibizagenda neza kurushaho nubwo bamwe nyine mu bayobozi bacu bamwe nabo musanga bavunira ibiti mu matwi ugasanga ntibumva nta kintu bumva hagati aho urabona n'amatora igihe cyarasukigijwe inyuma gatoya amatora y'abazinze ngo zibanze kuva kuri bameya abundi baturuka muri njyanama njyanama abonye ko bongeye igihe gatoya kugira ngo nyine tuzatora abajyanama bazitoramo meya n'aba vice meya none se kugira ubameya gutora mu kwa kane zaturuka mu kwa gatatu perezida wa komisiyo y'igihugu y'amatora ndetse na executive komisiyo y'igihugu y'amatora babigarutseho babyigije inyuma gatoya kubera covid papi wagiye muri njyanama narakubwiye ngo inzibanze sinazijyamo kuko namaze kubona ko inzego zibanze kuzijyamo iri ari nk'imirimo mbanziriza gifungo baramba barakomeze kandi buriya aho kugira ngo ujye kuhagarira abaturage ngiye kubabeshya cyangwa se kubafarisifiya byaruta nkabireka ni kenshi cyane tujye twicanga tugatanga izikinyabwo za gipolitisiye no ntago ngiye nagira kuri ruriya rwego kuko nimba hari ikintu nanga karengane nanga n'umuntu urenganya undi so muri ka nigeze kubwira Ingabire Marie Immaculée abantu ariko uburyo uvuga wagombye kujya ku munteko ukavugira abaturage kandi transparency uravuga ariko banze biterwa n'ahuri uva nawe nyine kwa kuri ngo uva nawe ra bajya kumfuka umunwa hariza ntavuga ibingani hagira bakamfuka umunwa mundekeraho nimureke nikorera ibi se mwene data ufite ya ntuza yakagoma ntubona ko nawe yasa nk'aho binde abantu ufite ikirango cy'intuza cy'igisiga Frank nese ni igisiga Frank nese ntagerageza kuvuga oya Frank Abineza daha singambe ejo bundi se wagaragaje ko itandukanye nyije n'abantu itegeko ry'ubutaka buryo bimeze mbere sha ariko se mugani nimba ubutaka buse ngamugiranye namo kabunana mukabunana naryo cyari mu nteko nshinga amategeko hari bimara ko ntibamenya ko niba arasinzire niba aragurinye
ariko buri yumaze ari munasinzire cyane ntagira akagona yumaze kuryo gahaga ariko mbere sibona kwisinzira ngo tuzagira gutyo ziyo bajya kwiyamamaza ngo tuzagira gutya tuzakora ibi tuzaba. So wenda tukiri kubijyanye n'ibyo bikorwa reka tubanze twerekeze Nyamirambo ku muturage aharimo kubakwa umuhanda inzu nabonye iri mu manegeka none ikintu gitesho n'agahinda umutekinisiye wa company ya Horizon we yabwiye abatekinisiye b'umujyi ati iyi nzu kugira ngo bigende neza nuko yakabaye umuturage yimurwa ngo urumva none ikintu cyantangaje ni ukubona umujyi wa Kigali igisubizo wampaye on tweet kubera ko na tweet nze nka taginga mu rugwiro ngo ikibazo cy'umuturage ngo twarakizi ngo kandi yaraganirijwe none nimba yaraganirijwe kuki yongeye gutaka muri ubu buryo irene twagiye umuturage ntuye hano ikibazo mfite urebye ni umudugudu wa Kanyana umudugudu akagari ka Mumena Nyamirambo ikibazo urebye mfite ntabwo cyari gikomeye cyane nari nkwiye kuba nishimira iki gikorwa cyiza cy'umuhanda ni iterambere ariko nkibaza iterambere rishobora kuza Sigali nsize ku gasi nkumva nabyo ngize ipfunwe abakora umuhanda baraje barapima bafata ibipimo bumva bazakenera hanyuma ibyo bipimo byagaragazaga ko ntazasigara na wese bigagaragara ko ntazasigarana inzira yo gutaha iwanjye hanyuma rero mbabwira ko icyo kibazo bagomba kukigaho kugira ngo bagihe umurongo igihe cyarageze rero baraza babikuraho ibimenyetso bari babishyize babyimurira ahandi nanjye mu rwego rwo kutabangamira igikorwa remezo nabaye naho mbyihoreye nubwo nabonaga ko nsigaye kumanga ariko abatekinisiye bakora umuhanda bakerekana ko iri inzu itari kwiye kuhaba kubera ko irahanitse cyane iri hejuru kandi bakagira impungenge z'uko za mashini zitsindagiranize ramukazije inzu ishobora kuhangirika cyane zikaba yanahanuka ubwo izo mpungenge mu mpaka abayobozi bibanze tugari n'abandi bayobozi bose bagerageje kubivugaho n'abatekinisiye ariko abantu bo mu mujyi wa Kigali barabyanga umuntu umwe arabyanga ndetse yanemeza ko ari bwandikire umutekinisiye w'umuhanda ko haramutse abaye ikibazo we bitamureba ko bazabyirengera hanyuma nkibaza imutungo uzangirika cyangwa ubundi wese uzangirika ni njyewe hanyuma ayo masezerano ko bazishyura akorewe Horizon izakora umuhanda nkibaza none se ubwo njyewe bizasigara bimeze bite okay cyakora tugerageza kugira tujya tubyumvikanaho gato gato ariko bigaragara ko none heje ubundi umuhanda uje nsanga bawuciye dogo ntabwo mfite inzira yo kwinjira nkuko muri kubireba nukuvuga ngo ninjira ngo ninjire nyura kwa karakego heje ubundi narahanutse nangiye kwitura hasi numva rwo gukomeza guceceka ntacyo bishobora kongezaho kuko nagerageje kubamenyesha naberetse amafoto narabandikiye n'ubundi ngo baransubize icyifuzo cyawe nyirizina ni iki icyifuzo cyanjye nuko igikorwa cyatambuka neza ku buryo kitansiga mu bibazo urabona ko leta irimo irarwanya amanegeka hanyuma nawe ukubireba urabona ko ni amanegeka nkibaza rero niba kabona ibizabijenge nkasigara ku manegeka nkibaza niba mu by'ukuri bishobora kunshimisha namwe nk'uko mubibona ndumva ibyo mvuga byumvikana urasaba iki ubuyobozi bw'umujyi wa Kigali nyirizina cyangwa se company ya Horizon yahawe isoko company ya Horizon biragoye kuba nayivuga kuko yarangije kwerekana ikibazo ko giteye ahubwo kubwanjye naricaye ndibaza niba umuntu w'umutekinisiye umuntu ukora ibintu yize umuntu ubona ibibazo bishobora kuhaba amazi kugaragaza ikibazo ngiye ubwanjye ngaceceka urumva ikibazo cyazaba ni njyawe ukiteye nifuzaga ko ronge banyimura none umuhanda ugakorwa neza kandi nanjye ugasiga nanjye nasigaranye ibibazo nifuza ko banyimura ashaka ahandi ho kuba hatansize mu manegeka kuko nk'uko mubizi namwe leta y'umwirwe ishaka ahantu hose hari amanegeka bakakuraho nicyo nifuza iki kibazo waba warigeze utera intambwe ngo ube wakwandikira inzego z'ubuyobozi ubagaragarize imiterere y'iki kibazo ubwa mbere nahamagaye umukuru w'umudugudu ntabwo twabashije kubonana igihe tubonane yambwiye ko atigeze abimenya abayobozi bo mu nzego zo hasi bose barabizi nandikiye umuyobozi w'umujyi bwa mbere hanyuma na kibazo ntabwo bansubije mu nyandiko cyakora bansubije baza kureba hanyuma nongera ndandika bwa kabiri
nanone ntago baransubiza ubwo niteguraga kubandikira nibwo mbabonye namwe muza hano nuko bimeze akoze cyane ku ruhande rw'iyi force iyi force ni iki bwo kuri ubu ngubu nta mpungenge zo kwashobora kuzagira n'umwana wabugwa muri iyi force ni ikibazo ntacyo ntavuze no mu mabarwa nabandikiye birimo nta mwana wahaba nk'ubu nk'abadambu ntago bashobora kwinjira iwanje nk'abantu bafite umutima woroshye ntibashobora kwinjira iwanje hari n'umutekinisiye nawe yaraje kubuge iyo hari n'abantu muri banki mondiale baje birabonana kuhinjira urumva ni ikibazo ntago naharerera umwana nta mudamu wahaza ndetse urabona ko niba force yatangiye no kwangirika kuriya nkaba ndafite n'inzira rega n'ikibazo n'ubu tuvugana niyo nakubwira ngo tujye iwanjye ntitwakwinjirayo cyakora nk'aho kuri umusore wenda wanyura kwa rura rwego nicyo kibazo ni ukubarabara iriya force ni iyiki iyo niyakira umwanda w'inzu yose niyakira umwanda w'inzu yose salamu murakoze cyane wenda nubwo usibye ko wenda nizeye ko n'ubuyobozi bw'umujyi wa Kigali buzakomeza kutubeshya nk'uko bwageze bukajya kubeshya ku rubuga rwa Twitter kuri page yanjye cyangwa se bakazanga no kugira icyo badusubiza ariko se system babara umbwiza ukuri nimba umuturage ageze ku rwego rwo kuba atatahiwe nimba umuturage kujya yifashisha urwego kugeza ubwo noneho ngo nuko hari asuye n'umuntu ufite ubumuga yagerayo ubu bwawe nawe tugenda ugiyeyo aba bayobozi rero impamvu baba badashaka gukora ibi ariko tudatinze kuri inkuru ye kintu mbona n'ikimwe niba hari ibikorwa remezo tuzi bibangamira ibindi bikorwa remezo ariko iyo bibyangije urugero hari igihe bakora umuhanda amazi agacika ibyo byangiza ibindi bikorwa remezo ariko bakahita basanasana vuba vuba niba mubona byangiza imitungo y'umuturage cyangwa y'abaturage kuki badahabwa ingurane icyo ni ikibazo n'itegeko riri muri mu igazeti ya leta niba babona nta ngurane igomba kubaho hariya hagombye gukorwa iki icyagombye gukorwa ni kimwe bagombye kubanza gutunganya igice cye cyaherereye n'inzira itumaganiwe hanyuma noneho bagakora bya bikorwa bitihise bakamubwira ngo ahantu bizagiraho ingaruka iyi n'iyi imashini ishobora kuzagira hakiyasa ya mazu tugenda tubona barirwa amafaranga nayo akimurwa akagenda si ibintu biri clear biragaragara wenda ahubwo ari wowe bazagusubiza numvireho si ubuyobozi bw'umujyi wa Kigali so ubwo urumva navunika niba batumva ubwo nta kundi rero se wakora iki hari nirwa nyakubahwa perezida wa repubulika noneho umuturage atekereza kuba ashobora kwandikira ubuyobozi kopi zigera muri eshatu adasubizwa njye nkibaza iyi mikorere ni ka kandi ujya kumumena oya baraciye munsi ya ujya se zike ugeze kuri mirongo ine aha ni ka kari kamumena se naho umanuka munsi y'igiti wa hepfo ujya kuri za de aho neza za se zike naho bari bagize amahirwe n'ahantu habi kuba hari agace barabonye umuhanda ariko nanone uburyo ibintu bimeze nimba bashobora kuza uriya muryango nimba ushobora kuzatabarwa ari uko bagiye gutaburura imirambo y'abazaba baryamye muri iriya nzu ubwiza bimanutse ndetse ikanabwira abazaba barimo gukora muri uriya muhanda kandi wasanga ubuyobozi bushobora kuzavuga ngo murakunga ikibazo nibwo tukimenye ngo ariko tugiye kugira icyo tubikoraho ngo iyo batanga amakuru ku gihe izo ni interiviyo bari guta batanga umuntu yatakarije ubuzima hariya amakuru ariko yabonetse noneho reka dutegereze twizere ko cyangwa twiringire ko ari ikigomba gukorwa bazagusubize ndebereho ubu si ibibazo biri mu bigo by'amashuri by'abubaka ibigo by'amashuri bakamburwa ndetse bamwe bakanafatwa bagafungwa hari n'abandi ba Remera Rukoma bampamagaje ubundi noneho Remera Rukoma so mbabarira duhita twerekeze ku kibazo cy'amashuri ku iyubakwa ry'ibyumba by'amashuri tugaruke twerekeza kuri ministeri tugaruke twerekeza kuri uyu mwana w'umukobwa wakuwemo nyababyeyi urabyumva neza tuhava tuze no kureba ku bandi bagiye bamburwa tujya no kuri ministeri ya siporo yarezwe yaburanishijwe idahari itari mu rukiko suze n'abantu bose bakunda inyama ya nyama yavugishije amangambo abantu benshi cyane aha kadusuza abadukurikiye bose barimo na team manager w'intwari FC ari bari hahandi intwari FC rero ikipe hahandi urahamenye se hahandi n'amavuga ngo ikintu nticyashije so reka turaje mu kanya gato cyane reka tubanze twerekeze mu ruhurirane rw'ibibazo mu byumba by'amashuri harimo kubaka ibyumba by'amashuri hamwe na hamwe hamwe barabasha kwishyura ariko aho bishyura amafaranga ariko nkubwiza ukuri nko mu mujyi wa Kigali nta nubwo nakumva umuntu ushobora kuvuga ngo ntabwo barishyurwa amafaranga na World Bank
bankayisi avuga ko ngo yabwe mu nyanja yaraje so buretse turebe inkuru rengera ngo bagitifu avuge niba barakozemo ama banki reka tubaze turebe inkuru celeste ku bageti reka twifashishe ino nkuru twafashe mu karere ka Gasabo ni muri site ya bwera mvura okay turagaruka mu kanya ikibazo cy'abubatsi ibyumba by'amashuri bakamburwa ntago kirimo kumvikana kuri site imwe mu mujyi wa Kigali gusa kuko ari ikibazo gisa nkaho ari intero n'inyikirizo kubarimo kubaka ibi byumba by'amashuri mu gitondo cyo kuri uyu wa kabiri mu murenge wa Jabana kuri site ya Bwera Mvura ku biro by'akagari ka Bwera Mvura nibwo ubuyobozi bwari bwakoranyije abaturage bubatse aya mashuri yo kuri iyi site ya Bwera Mvura yewe ikijyanye n'ubwirinzi bw'icyorezo cya COVID-19 byo batabikozwe icyari cyabakoranyije icyanatumye bafata imwanzuro wo kutongera kubaka ibi byumba by'amashuri ngo nuko hashize igihe kingana na makenze na atatu ni ukuvuga ukwezi n'igice bakora nyamara ngo nibahabwe nayo kuba bagura igitunguru nicyo baheraho bavuga ko ikijyanye n'imiyoborere myiza ntacyo babona ngo kubera yuko utayobora umuntu waburaye urimo kwicwa n'inzara mu gihe wowe umuyoboro unezerewe abantu bacumbitse ubu barimo barahangana na banyiramazu ubu se nibamara kubasohora urabona bizaba bitewe n'umuntu wacumbitse cyangwa bizaba bitewe n'aho umuntu yakoze ngira ngo umuntu aramirwa naho ari niyo mpamvu ubona iki twaje urabona nk'ubu dutegeje n'iminsi mikuru iyo minsi mikuru ni ukuvuga ko nayo hari icyo dufasha kugira ngo twumve irengere imiryango yacu natwe tubeho neza bari kutubwira ngo muri mu karere nta mafaranga arimo cyangwa leta nta mafaranga ifite ariko andi masayiti kugira ngo ubone amafaranga ari kunda kwigaragambya ese tubarinda kwigaragambya kugira ngo tubone amafaranga yacu kandi twarakoze neza kubera iki nk'ubu ngubu hano harimo abanyeshuri biga kaminuza si byo ukaba warutegeje iyo buruse kiza kaba ati mu gihe rero buruse araza kambe nterekeraga ugasaba umuntu afite hano hafi 225,000 bataraguhemba ese bazi ko twibwe abanyeshuri tuzabaho dute ni ikibazo gikomeye twebwe rero ntabwo dufite gahunda yo kwigaragambya kuko tuzi ko nyuma yo kwigaragambya wenda twanafungwa twebwe twarakoze ibyo twakoreye niba biduhe twere kwirirwa tuza gusigira ahangaha tumaze kuza hafi icyumweru cyose akazi twagatse kwa gatandatu tubaza buri munsi bimeze bite injiniyeri yadusezeranyije tubwira ati mwebwe muzaze kuwa kabiri nzababwira gahunda y'amafaranga ukuntu imeze twiye ikintu tutunge tugeze ahangaha tuzi ko tugiye kujya kuri sako aratubwira ngo nta gahunda y'amafaranga ihari igisigaye ngo ubungubu ababishaka bajye mu kazi abatabishaka batahe ubwo si ubwo none twaba turi gukorera iki twebwe turashaka amafaranga yacu n'abashaka kujya kureba ababyeyi babo mu ntara tugere tumeze neza rega kuko ntabwo turimo kwigaragambya turimo gusaba ubuvugizi ariko ntawe utuyobora ngo atuvuganire ahubwo baraduhahana injenyeri aragiye gitifu nguri yaravuga ati na n'amafaranga ntahari noneho bakatwerura batubwize ukuri mutubarize ku murenge ku karere mu mujyi wa Kigali ndibwira ko na perezida wa repubulika iki kibazo yaba atakize ukuntu abanyarwanda bakora badahembwa turashonje turi rubanda rugufi rurya ruko rwakoze nta miyoborere myiza ihari nicyo kibazo gihari kuko imiyoborere myiza ihari buri mukozi wese wakoze ahangaha byakagombye kuba afite ubuvugizi buzima ikibazo afite kigahita cyihutirwa nimba enjenyeri ubashije kubahagarara ishatsi batabasha kuba bamusobanurira ngo bamubwire ikibazo kiri gupfira azaduhe ibisubizo bizima nawe iyo adusobanurira adusobanurira agaragariza twebwe dukora yuko n'abadafite amakuru ahagije nyirizina harimo abagiye kuba inzererezi kuko nta mibereho ejo bundi hari igikorwa kimwe cyabaye twakoze inama enjenyeri adukoresha inama aravuga ati noneho mushakemo abantu bababaye bamerewe nabi twatoranyijemo abantu 10 bari bamerewe n'abakazi kagiye kunanira ubuzima bwanze baragenda babashakira ubufasha bw'ibiryo barabagaburira kuko bari bashonje itekereza rero ibyo bintu babafashishije nabyo ni ibiro bingahe byahise bishira ubu si uyu munsi barimo bararya iki umunyamabanga nshingwabikorwa w'aka kagari yirinze kugira byinshi adutangariza ku bijyanye no kwamburwa kw'aba bakozi ahubwo avuga ko ibi byakagombye kubazwa ubuyobozi bw'umurenge nitwa Uwizera Rugira Paul Chantal ntabwo umunyamabanga nshingwabikorwa w'akagari ka Bwera Mvura mu murenge wa Jabana nibyo koko nk'uko musanze abaturage hano hanze twari turimo tuganira bambwira ko ikibazo bafite ariko n'ubundi ikibazo kirazwi bamaze kenze eshatu badahembwa ni ikibazo kizwi rero mu nzego zidukuriye haba ku rwego rw'umujyi akarere n'umurenge ku bindi bisobanuro rero numva
mwabaza urwego rudukoresha mwabaza umurenge kabasobanurira ku murongo wa telefone twahamagaye rwa Mucyo Ruwide Gonzague umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Jabana dusanga telefone irafunze tunamwaye ubutumwa bugufi kugeza ubwo twatunganyaga iyi nkuru ntiyabasha kudusubiza Iki kibazo giherutse kumvikana mu murenge wa Kinyinya aho bamwe banacanye umuriro w'ikibatsi nka kimwe mu byo bagaragazaga ko ari ukugaragaza akarengane bakorewe n'ubuyobozi bukomeje kubicisha inzara mu gihe kingana n'amezi abiri badahembwa kandi babyukira muri aka kazi ubuyobozi bubizeza ko bugiye kubishyura ngo icyaje gutungurana n'uko icyo bari biteze nk'amafaranga nuko bavuganye na BTN TV bakagaragaza akarengane kabo bafashwe bagafungwa bamwe bakaba banavuga ko ababo bataza aho bafungiwe Kuri uru ruhurirane rw'ibibazo bigaragazwa n'abakora ku masite atandukanye arimo kubakwa bino byumba by'amashuri twagerageje kuvugana n'umuyobozi w'umujyi wa Kigali Bwana Rubingi Sapidance inshuro zose twamuhamagaye ntigeze yitaba telefone ngendanwa ahubwo dusaba ko tumwoherereza ubutumwa bugufi nabwo tubumwoherereje ntiyigera dusubiza araruca ararumira nicyo abubaka ibi byumba by'amashuri bashingiraho basaba ko nyakubahwa perezida wa Repubulika yakagombye kwinjira muri iki kibazo ngo kubera yuko hajya kubakwa bino byumba by'amashuri batekereza ko hari inyigo yaba yarakozwe yuko abahubaka bagomba kubaho ubu se hari icyizere cy'uko abantu bazabura n'iminsi mikuru Ibibazo bihari ibi bintu perezida w'igihugu abashije kuba bireba kanabyumviza isa yakagombye kuba yaza akagira ikintu akora ntago yakwifuza kuyobora abaturage bashonje ntago yakwifuza kuyobora abaturage barimo birukanwa mu mazu tuba turi mu buzima bugiye buciriritse BTN TV mu ruhurirane rw'ibibazo by'abubatsi ibyumba by'amashuri bakaba bakomeje kwicwa n'umudari mu gihe ngo bari biteze ko bagiye kubaho neza n'imiryango yabo mu bice bitandukanye by'umujyi wa Kigali Ndindahiro Valensi papi Barichwa nisari Aha So ariko kuri iki kibazo iki kibazo ariko na ura uvuze mu bice bitandukanye by'umujyi wa Kigali nta nubwo ariho gusa utanze urugero uvuze ari ya nibwira mvura harya ari bwira mvura utanze urugero wa Kinyinya ko irengagiza Nyamirambo uzi byabaye hari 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 mu gatenga aho bwemeza birimo we akina akarasisi na gitifu murenge bakajuragiza abaturage ejo muzaze ku murenge bahagera amagara ngo urumva rwemeza birimo ngakwiho telefone ibintu bisa nkaho Nyamirambo ntabwo twahageze tukabereka umwe mu babishinzwe twageze akiruka ariko tumukurikiza kamera barangije bafata imodoka y'umurenge bajya guhiga bukware umuntu wese ngo uvuganye n'itangazamakuru Kinyinya aho barabafunze uwavuganye n'itangazamakuru Kinyinya ubu baracyafunze ariko sinagifunze ndetse bamwe banavuga ko ngo abagore babo batazaho bafungiye gitifu umurenge ntabwo none bahise bagerekaho icyaha ngo nicyo kwigomeka niba ari kwigomeka niba ari kwigaragambya aha bari abantu bashinzwe utuntu twa tekinike navuga tumwe ukuntu baba nabahanga ikintu kibabaje nabahanga mu gukora dosiye ziri falsifiye kuko rubanda none se nyine rubanda rugufi araregwa regera ya narimbonye hafi bamutekereza ibyo bakagombye kumugerekaho ya narimbonye hafi nimero ya Kamonyi wumve none ibibazo bafite no kumugerekaho urusyo buna no Kamonyi za rukoma ari umugore niba ngo ari umusutire tanse ukoresheje nyuma ari umuturage umuturage ageze ku rwego rwo kuvuga ngo nta miyoborere myiza dufite Muri 2020 mukaba bamwe mu bayobozi muri gutuma tugira abaturage batangira babona ko nta miyoborere dufite nta miyoborere hejuru y'indambi ya bamwe mu bayobozi ninde nini iyi ni indambi iyi ni indambi y'abagitifu bamwe na bamwe na barwemeza bameze nk'abantu bafite amafaranga n'abayobozi b'uturere baba badashoboye papi ndakubwiza ukuri n'abayobozi b'uturere badashoboye amakuru mfite nubwo wazukanshira icyuma no nakwemeza aya mafaranga ya banke mondiale cyangwa se ya World Bank yaratanzwe ndetse yageze ku mirenge ntabwo nzi impamvu batayatanga amafaranga agenda bizi ko hari niba amafaranga ari akaba adatangwa gitifu uhawe isoko bashobora kuba bafite niba bayatanga muri rambere bakaba atarabishyura niba bafite imikorere yabo utamenya urugero rw'aba birukoma muri Kamonyi nkubwira baheruka kumpamagara bo benda kurira rukoma hari bamwe ngo baturutse za Rusumo baraza none babaha ikiraka cyo gusudira inzugi kuzikoreraho n'amadirishya byose barangije kugeza ubwo rwemeza imirimo yigendeye umurenge ntacyo afite nyine yaragiye baramubuze amazu babagamo bayabavanamo naho bafataga ibyo kurya igihe kirabarangirana bamwe bari baza ngo tuzasubire yo ryari iki kibazo ubona cyangwa twagombye guhora oya ntabwo twagombye guhora mu Rwanda rw'ibibazo
hari ijuru yabamwe mu bayobozi badasobanutse badashoboye bashirinde imbere yo gushira imbere inyungu z'abaturage hari itegeko rihana ngabavuze na kugumura ubuturage sibyo ese yabaturage iyo ubuyobozi ari bwo bugize uruhare kwangisha leta abaturage itegeko riteganya iki se leta yagira uruhare mu kugira Nose abaturage barimo kuvuga ibi n'abayobozi badashobotse nimba abayobozi badashoboye harabura iki kugira ngo abashoboye be banjye uzi kugira ngo nemere nubwo akora ikintu nakwe ntabwo mu gihe dufite meya w'umujyi udashaka kugira icyo atangaza ku bibazo byugarije abaturage abayobozi b'uturere bakabigenderaho ntibashake kugira icyo batangaza ku rusobe rw'ibibazo abaturage baba bagaragaza imibereho myiza y'umuturage tuzakomeza tuyibone muri iyi shusho reka nkoreke ikintu kimwe papi iyi mibereho myiza y'umuturage izakomeza kuba higeraniwe reka nkoreke ikintu kimwe cyakorwa keretse unyeretse abayobozi nk'abangahe bafunze baziriye case tukumva nka gitifu interview tuzajya dusaba balance minister ishyaka nyemerera gatoya ku nkuru twakoze muri kino cy'umwe ndushaka tuyirebe igice gato wumva urwego rw'umuvunyi ntiruvuga narwo rwo rukemura ikibazo kuri ba baturage ba Ngarama ejo bundi baje kugira reka tubanze turebe ino nkuru y'uyu mwana w'umukobwa bakuyemo nyababyeyi turebe ako karengane hanyuma nyuma tuze kureba niba urwego rw'umuvunyi narwo rwo rwagombye guca akarengane narwo rukaba rugaragaza intege nke cyangwa rudashoboye bizagenda gute biteye isoni n'agahinda Celestin harya mu kinyarwanda kiza rwo ngugira gute ntafata ugira gute ubyihurire kubivuga harabantu bari kumeza niba dufite abayobozi b'ibanze badashobotse badashoboye tukagira nabo badashoboye nuko ngo umeze gutya ntashobora gufata umeze gutya ugira gutya ntafata umeze gutya ngo murabyumve dusubize abantu bose badukurikiye bazaba covid yes abantu bari kicukiro muntu itwa ari umunyamakuru Angelique ngo komere cyane Angelique amahoro y'Imana hari meya wa Rubavu umunyamakuru wacu yagiye kumaze ikibazo cyari ya soko ryabuze kibanira ryo guhera muri 2016 uzikorera soko ari ya soko ryanafunze she bahami Hassan urumva simbira si kibazo zijya yo buragara bavaza kuva muri 2016 meya arangije amwihisha muri biro bamwe mu bakozi bakare baramubwira cyane baje baramubeshya buri nazi kwisha se baramubeshya ngo ese yihisha buri se gato mbira meya yihisha gutari ububa yagiye muri biro barafunga ubwo akarere kabaye gereza noneho abakozi bo mu akarere babwira umunyamakuru wacu wa telegramia ntawe uhari yagiye ku ntara atega moto ajya amahoko kureba ukuriye njyanama ngo amuvugishe undi muntu aramusinyara ati nyamara meya ari mu biro umunyamakuru wacu agarukana moto akigera ku karere ahita ahubirana na meya ari ku karere Rubavu ikintu nigeze kubashimira kimwe hari igihe bigeze gukaza umutekano bakamenya uhari ryaka saa kumi n'ebyiri saa moya niba ngera mu muhanda n'umuntu yakomeje kumvurikira ngo twabonye tubone gusura tutayizi muri Rubavu umuntu wese ugenda n'umurama mumuzi cyane sawa ni byiza so nkwibutsa ko turi kumwe na Ahupa ubu ushobora kugura ibintu byawe kuri telefone yawe ugiye ku rubuga rwa Ahupa mu kanya ndaje tubahe publicity ibigaragaza kuri ubu bamaze no kugushyiraho ikintu cyiswe imyenda kira kitu kiko baba we wowe ufite telefone usirimutse uri umusirimu ujya ku rubuga rwa Ahupa harya na Ahupa store turaje oya turaza kwerekana nimero ya WhatsApp sha ngaho wandika mujya mu telefone ukandika wawa Ahupa akadomo muri icyo niki ukaba wabasha guhaha noneho ikindi kirenze kuri ibyo iyo uhaye kuri Ahupa babikugereza aho uri bakabikuzanira ibintu biroroshye cyane rwose icyo bigusaba ni ukudownloadinga app ukwifashishije iyo nimero uri kuri WhatsApp ibintu bikagenda neza cyane imyenda bayihagereje icyo kurya kiriho icyo kunywa kirahari noneho muri iyi minsi mikuru isoza umwaka bari batuzanye na kakaboroka ka sanitayiza keza cyane n'akandi ka cumi na kakaburenda gakubita amata n'iki byose bikahinduka kimwe twanywere hano muri siporo rwose twinywera amata ariko kuki batayigarira reka ndamugarire nagumye kwitanywa kare ya kane ubuyobozi bwawe bwarabonye ko tubahombya byagenze bite aya mata yari sawa yari sawa
So ngai gukora rika tubanze turewe umwana wakuyemo nyababyeyi turagaruka dutumikira abafatanya bikorwa bacu turacyari kumwe na Ingufu Gene Limited turacyari kumwe na Ahupa turacyari kumwe n'umuhuza Business and Training Center turacyari kumwe na Evergreen Style ya myambaro yo muri Evergreen Style ushobora no kwigurira kuri Ahupa byoroshye rwose yes ukajya ukavuga uti aka gakostimu ndanyorosha kavuga uti bikagenda neza aha turi kumwe n'intwari FC intwari FC ziterwa abangavu urugamba rukomeye tugomba uyu mwana wakwemye ababyeyi ndashaka kugira ngo mumbwire nk'intwari kintu mugiye kubikoraho intwari FC igomba guha ku Yes, irimo irakorana n'inzego ariko ubwo buriya za Transparency Makiri buriya. Abirebe. Turaje mu kanya gato cyane reka twakire Rike niwe wadukoreye iyi nkuru. Ubwo ngubwo baratangira bazana ikintu kimeze nk'icyuma kirekire, bazana n'umukasi, bazana n'ibinini bibiri babincisha hasi. Turi ku muhanda wa Kimisagara ni ku masaha y'isatanu n'ishyira saa sita. Ku ruhande hari abagenzi babiri bigaragara yuko bahuje urugendo kurusha abandi. Biragaragara yuko badatekanye dore ko bari n'umurundo w'inyandiko bitwaje. Bimwe mu bitumye ngira amakenga ndabegera ngo mbavugishe umwangavu uri mwaba babiri. Amarira arabunga mu maso niko gushaka aho twikinga ngo numve iby'aka gahinda k'uyu mwana ukiri muto. Narigaga ubwo ngubwo nkora tronko mesi nakomeza kubasha kwiga mpita njya kwiga imyuga hari Muhanga nubwo nahuraga n'umugabo witwa Manimfashe Emmanuel ansaba ko twakundana turakundana igihe kigeze ansaba yuko turyamana. Ese icyo gihe wari ufite imyaka ingahe? Nari mfite 17. Ubwo ngubwo ansabye yuko turyamana turaryamana haciyeho ukwezi kumwe nza kumubwira ko ntwite. Ubwo ngubwo arabyumva arambwira ati uzaza rero tubane. Nuko ubwo ndagenda tujyana ururindo muri Shyorongi ahantu bita mu Kijabagwe turabana tubana nk'ukwezi n'ibyumweru bitatu. Ubwo ngubwo ageze arambwira ati njyewe nta kintu nagufasha, ikintu nagufasha ni ukujya gukuramo iyo nda. Ubwo ngubwo arantwara anjyana i Nyamata ku muntu w'umumama inda bayikuye. Ubwo ngubwo baratangira bazana ikintu kimeze nk'icyuma kirekire, bazana n'umukasi, bazana n'ibinini bibiri babincisha hasi. Nuko ubwo ngubwo ndabinywa ndatangira ndaribwa ndatangira ndava. Nuko ubwo ngubwo twamaze iminsi ibiri inda yaravuyemo. Iyo minsi ibiri se wari uri kumwe n'uwo mugabo? Twari turi kumwe aho ngaho kuri uwo mugore wankuriyemo inda. Ndamubwira ati se wanjyanye kwa muganga. Kwa muganga yanga kunjyanayo ahubwo ahita anjyana kwa mukuru we utuye Kinyinya aba ariho tubana. Atuye Kinyinya mukuru we? Nuko ubwo ngubwo tujyanye kwa mukuru we bakajya bazana amazi arimo umunyu bakampa n'indi miti ngo nimbinywe bakankanda nakanga kubinywa bakankubita. Hari amakuru waba uzi ku kibazo kiye kugira ngo ugire ikintu bitubwiraho cyane ko avuga ko uri umuvandimwe we? Amakuru ndayazi. Umwana twaje kumubura korona ihita ijyamo tumubura igihe kingana n'ukwezi. Haciyeho indi minsi nk'itatu numva telefoni irampamagaye imbwira yuko Juliet arwaye ameze nabi ari kwa muganga. Mu kumusobanuza ibisobanuro bindi sinabimushobasobanuje njyewe nahise ntega ndaza ndamureba musanga yitwa Kibagabaga. Hageze ambwira yuko yakoze amakosa akamutwara akaba yari afite inda bikaba ngombwa ko yikubise hasi ndikavamo akaba ari nayo mpamvu bari kwa muganga. Nta bindi bintu twigeze tuganira. Yahise ambwira yuko ngomba kuba mugumyeho icyo ba muganga bakenera kumbaza nkajya nitaba mu buryo bwo kumusigariraho. Yahise ambwira ko agiye kugura silipa. Kuva icyo gihe yagiye ntago yongeye kugaruka. Akimara kuva muri koma yaje kubinganiriza ambwira yuko yaje kumujyana i Nyamata bakayimukuriramo mu rugo rw'umuntu ari umugore wayimukuriyemo akamuseseka ibinini hasi akamucisha ngo n'icyuma munsi akamuha n'ibindi byo kunywa akaba ari nayo mpamvu yaje kwangirika
matrice bikangombwa ko bayikura hanyuma se umugenza cyakubwira ko impamvu ituma atakurikirana uriya mugabo ariye we yambwiye yuko ibyo bitandeba ngo bireba ndugo ngo yambwiye ko ibyo bitandeba anyamaganira kure waba ubizi neza ko nibuze yaba ari hanze hano atari muri gereza ndabizi neza amakuru ndayafite ko yafunguwe kuko n'umugenza cyaha yaje kumbwira ati umuntu yarafunguwe mubajije impamvu yafunguwe ni nabwo yambwiye ko bitandeba niki saba kugira ngo nibuze umuvandimwe wawe abashe kubona ubutabera ndashaka kurenganurwa umuntu bakabasha kumukurikirana afunze ndetse akaba yatanga n'indishyi akababaro y'uriya mwana yangirije ubuzima bwe nyuma yo kumva amakuba yagwiriwe n'uyu mwangavu ku murongo wa telefone turi kumwe na Manyi rafasha ushinjwa kuba ari we wakoze aya mahano nawe hari ibyo yadutangarije inyandiko zigaragaza ko iki kibazo cyanyuze mu bayobozi batandukanye uyu mugabo akaza gutabwa muri yombi ariko ubu yarafunguwe ku buryo aba batigeze bamenya impamvu yatumye afungurwa nyuma yo kuvugana n'impande zombi ku murongo wa telefoni twagerageje kuvugana n'umuvugizi w'urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha gusa ntitwabasha kumubona mu mujyi wa Kigali yari Eric Nshimimana BTN TV Yes Eric Eric ndagusuhuje aho ngaho kukamunyiriza kumeze neza cyane rikajya ku muryango wa wacu bita Gracia Kurimana Gracia Kurimana umuryango wa Honest for Nesto abo ba Madiba undi abo wese muhere kamonyi nizere ko umeze neza cyane aho kamuhana okay nabandi mudukurikiye muri mu bindi bice bitandukanye ari umuvandimwe uri nyabyondo dukurikiye nawe turamusuhuje cyane ngo yaramaze iminsi atadukurikira kubera ko televiziyo yari yaragize ikibazo ariko aragira ati bunda dukudde abakurikiye ibintu bimeze neza cyane surize n'abantu bari hirya nyabyondo nyabyondo rwahi rirwahi tuzarwahi umuntu ibyahe wabyumvishe umukozi w'urwego rw'ubugenza cyane ibyo yabwiye ngo iki umuturage wagiye kubaza amakuru y'umwana we wangijwe ngibyo ntibikureba none se ndashaka kugira ngo menye impamvu y'ikibisagara kivuga kuri iki kibazo ara ni kimisagara niho basanze ababana ariko ikese yabereye kanyinya uyu mukozi w'urwego rw'ubugiye rw'ubwenzi cyane wa kanyinya eh kanyinya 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 we ariko basigaye bavuga na gitifu bita Clarisse astiri ni muri Nyarugenge Clarisse umwe abagaza za rutunga ubu tuvugana mu muri ruhura ya mazi hasanzwe mu murambo w'umusore na nubu yacyagaramye muri aya mazi ariko hano ndi kwibaza dukomeze tuvuge ko ari niho tuzitinya mirambo ahubwo ira mu ruhura ya mazi igiye kuba igicumbi cy'imirambo igiye kuba irimbi ryihari nge nibaza imirambo ivahe ejo nimba iyi mirambo ivahe ushaka kuzajya kwa kuki nimba ari ahantu hahora hagaragara imirambo hata deploying inzego z'umutekano kugira ngo nabazane iyo mirambo kuyajugunya babonwe ariko niba mu cyumweru kimwe muri kimirambo irenze itatu hakabone ku murambo nta cyumweru cy'ubusa gishira nta kintu biba bibwiye inzego zishinzwe ntago nuti sinibaza umurambo rimwe umurambo kabiri umurambo gatatu intego n'inyikirizo so ndashaka kugira ngo umurambo ngo cyari muri tayari Celeste umaze kumva inkuru uracyari mu mazi uyu murambo reka nze iyi nkuru rero iyi nkuru irababaje iyi nkuru kwivuga byinshi nabyo biragoye ariko biranababaje kubona hari inzego za kagombye kuba arizo zikurikirana icyambere kigomba kurebwa umuturage agasubizwa ngo ibyo ntibikure ariko tujye tugira ikintu bita customer care nje biransetsa cyangwa biranangaza nimba yarakwepa agafungwa akaza gufungwa mu buryo buri maguyi hakozwe iki nimba nta ubwo ntuhita wumva iki biri inyuma reka nsabe inzego yanyuze akavuga ngo nabyumvishe gutyo ngo yari umukozi w'umugore wanjye ahantu yari afite akabari ariko ngo urabyumva kandi reka nsabe inzego kwivugira yakuwemo nyababyeyi icyo ni kimwe yarangijwe icyo ni cya kabiri reka warangiza wowe mukozi w'urwego rw'ubugenzacyaha ukavuga ngo
ibyo nibikureba ntago urumva bitamureba ko yakabaye akubaza ibyo reka nsaba inzego nkuru yaba narumiwe kazi zigira akantu gatozi dukorere wenda zwe gukora kinini kintu kinini cyangwa byinshi nibakoreshe urugendo shuri n'ubusabe ndimo nsaba ngewe binabyiboneye kimisagara kuri ya murambo uri ya mugore ngo bivugwa ko yishe umugabo we umukozi wari ibu ubwe yabwiye gitifu w'umurenge gutya face to face avuga ati mwarebye se byibura nimba uyu mugabo cyaba cyamwishe reka wange sinjye negera umuntu reka nkureke ikintu mbona kigomba gukora se iyi investigation ivugwa hari ibyo bakwepa imikorere nk'iyi mu makozi b'inzego z'urwego rw'ubugenza cyaha nuko baba batifitemo umuntu nuko baba bari mu kazi barindiriye ko itariki zigera bagahembwa bakatanga raporo hejuru babeshya nge nyoberwa n'ikintu kiba kibiri nyine umva icyo nshaka kuvuga ni kimwe nkasoza tukavuga kuri no nkuru reka nsabe polisi y'igihugu nsabe na RIB ku rwego rw'igihugu abayobozi nimufate abakozi banyu bo ku ma station ku mirenge no ku ma post mu mirenge no mu tugari habarizwa bakora urugendo shuri baze barebe customer care iba ku headquarters ku cyicaro gikuru papa uzafata urugendo ugende ku cyicaro gikuru cya polisi kacyi protocol ihera kuri portal ihera umva ihera ku bago protocol neza kugira ngo bereke aba senior officers ko bakora kurinda ugeze ugiye noneho ishusho babereka hariya ese ku ma office y'iryo no hino ibyo birakorwa urabibona kuri polisi y'igikota kacyiru urabibona kuri RIB kimihurura nimufate abakozi banyu mubakoreshe urugendo shuri mufate abayoboye ama post ya police na RIB n'abayoboye ama station ya police na RIB bakore urugendo shuri barebe customer care mugiraho nabo babigireho ntabwo yagombye gusubiza umuturage gutya nta nubwo wagombye mu bice by'icyaro batukurikiye babahingiro bamwe baterwa ubwoba wagenda ngo nikiviraha wagira ati mujinga aho batasangira twagwa uziko umukiriya wari uri araza akakubwira abazi ukabwira umuntu wawe ukugana ngo mujinga iki izo ni vuga iyo afitiriye karita yahawe igaragaza ko akora muri uru rwego aba yumva ko ari igitangaza gikomeye cyane ari kitabashwa hari bamwe batangirwa amakuru ariko bakagenda hari wari ugize kagararazi niba ari za masubiro za Rulindo aha nyuma birarangira makuru aragenda agera hariya birarangira ubwo bamwe nabandi hirya no hino bamwe bari barahazi reka twerekeze mu rukiko rw'ubucuruzi rwa mu rukiko rw'ubucuruzi rufite icyicaro cyarwo mu karere ka Nyarugenge mu mujyi wa Kigali aho ministeri ya siporo yaburanye idahari ku bujurire bwari bwatanzwe na New Vision still ikibazo gihari ari itangwa ry'isoko ariko New Vision gatoya na United Driving School ubuziraga imbizi zihuriye muri rubanza habanje kurega United irega kuba yaratanze rikatwaye dukurikira inkuru tubanze dukurikira inkuru twumve birimo genda reba hari maguye zindi nzimo mbere njewe turaje mu kanya n'urubanza rwatangiye 2018 haregwa ministeri ya siporo aho yaregwaga na United Driving School Cooperative intandaro yo kuregwa mu nkiko ni isoko ryari ryatanzwe na ministeri ya siporo hari hapiganwa United Driving School Cooperative aho yapiganwaga na New Vision Driving School isoko rikaza guhabwa New Vision Driving School ariko United Driving School ikakomeza kugaragaza ko itangwa ry'iri soko hajemo maguyi ibyatumye United Driving School itakambira akanama gashinzwe amasoko muri iyi ministeri ndetse n'akanama kigenga k'amasoko ya leta igasaba gusesa iri soko ariko ibyo yasabaga ntibyahabwa ishingiro ibi byatumye United Driving School igana urukiko isaba ko yakagombye guhabwa ubutabera bakaba bahabwa iri soko kubera yuko aribo bari baritsindiye cyangwa se byaba ngombwa rikongera rigaseswa tariki eshanu z'ukwezi kwa kane muri 2019 urukiko rw'ubucuruzi rwari rwafashe icyemezo kuri uru rubanza aho rwari rwemeje ko Minispoke yatanze isoko mu buryo budakurikije amategeko kandi rwari rwategetse ko Minispoke igomba guha United Driving School 1900 yindi kizi ikurikirana rubanza hamwe n'igihembo cya avoka no gusubiza United Driving School 2020 yatanze y'ingwate y'igaramu nyuma y'uko urukiko rw'ubucuruzi rufashe umwanzuro kuri uru rubanza New Vision yari yashyizwe mu majwi kuko yahawe isoko mu buryo buri maguyi yaje kugoboka muri uru rubanza aho yarujururiye ikarega United Driving School ndetse na Minispoke ikarujurira mu rukiko rukuru rw'ubucuruzi
Kuri uyu wa 23 z'ukwa 12/2020 nibwo uru rubanza rwari rwarapfundikiwe rwaje kongera kuburanishwa. Ari urubanza rwaburanwe Minispoke idahari ndetse itanahagarariwe ndetse na New Vision yareze itigeze yitabira ndetse nta n'uyihagarariye. Urukiko rwabanje gusuzuma ku busabe bwa Mbuto Aimable wiyamaga Maitre Twagiramungu Kariste ruvuga ko ibi nta shingiro bifite kubera yuko Mbuto atariwe muyobozi mukuru wa New Vision Driving School. Bityo ko gutesha agaciro ibya Maitre Twagiramungu Kariste bunganiraga New Vision butahabwa agaciro. Nyuma y'iriburanisha twegereye Maitre Nsabimana Cyprien wunganira United Driving School, nawe agira ibyo dutangariza kubijyanye n'uru rubanza. Mu rubanza rukomoka ku isoko ryatanzwe na Minispoke, ariko iryo soko rikaba ryari ryatanzwe mu buryo bunyuranyije n'amategeko, uko byagaragaraga rihabwa utagombaga kurihabwa, rihabwa New Vision Driving School kandi itaragombaga kurihabwa. United rero ntiyishimira icyemezo cyafashwe n'akanama k'amasoko itanga ikirego mu rukiko rw'ubucuruzi isaba ko iryo soko ryaseswa. Ni iryo shingiro ry'ikirego kiri hagati y'abo baburanye n'amaze kukubwira. Mu rubanza rwatangiye mu mwaka wa 2018 rwagiye rugira impamvu zitandukanye zo gutinda. Ni United yari yatanze ikirego irega leta y'u Rwanda mu izina ry'intumwa nkuru ya leta, ariko ari Minispoke yari yatanze iryo soko, ariko New Vision Driving School igoboka ku bushake. Ni uburyo buteganywa n'amategeko, uburenganzira ababuranyi bafite kushobora kuza mu rubanza utarezwemo. Urubanza rwaraburanywe mu rukiko rw'ubucuruzi, urukiko rwemeza yuko iryo soko riseswa kuko ryari ryatanzwe mu buryo bunyuranyije n'amategeko nk'uko twari twabisabye. Biza kurangira rero batishimiye icyemezo cyafashwe n'urukiko rw'ubucuruzi barajurira. New Vision irajurira, ijurira mu rukiko rukuru rw'ubucuruzi. Urubanza ruraburanishwa, rurapfundikirwa, bashyiraho n'igihe cyo gusoma. Ariko mbere y'uko basoma, New Vision umwe mu bashyahorda ba New Vision witwa Mbuto Aimable yandikira urukiko yigarika intumwa. Ni uburyo buteganywa n'amategeko ko umwavoka ushobora gukora ibirenze ibyo ububasha umukiriya yamuhaye, bashobora kumwigarika. Rero iyo bitanze iyo baruwa, amategeko ateganya yuko iburanisha risubukurwa akarebwa agasuzuma ishingiro umuburanyi ashingiraho yigarika intumwa. Byarabaye turaburana tugaragaza yuko mu by'ukuri n'ibyo yavugaga nta shingiro bifite. Yari yatanze ikirego mu izina rya New Vision, ariko mu by'ukuri si uyihagarariwe, ntabwo ari we muyobozi wayo. Tugaragaza rero inzitizi yuko ikirego yatanze kitakakirwa kuko cyatanzwe n'utabifitiye ububasha. Ariko n'impamvu yavugaga n'ubwazo nta shingiro zari zifite, urukiko rwemeza yuko ubwigarike bwe butakiriwe. Amategeko ateganya yuko rero nyuma yuko iburanisha ripfundurwa, noneho ababuranyi bakagira ibyo bongera kuvuga. Nibyo byari byabaye uyu munsi, ariko yaba New Vision Driving School yaba Minispoke ntago bitabye. Twagiramungu Vincent umuyobozi mukuru wa United Driving School wari bitabiriye iburanisha rya none, yavuze ko nyuma y'itangwa ry'iri soko ryatanzwe mu buryo bw'amaguyi bakiyambaza ubutabera, bagiye bashyirwaho igitutu mu bihe bitandukanye, harimo no gufatwa bagafungwa mu buryo bunyuranyije n'amategeko. Nyine n'ubwo uru rubanza rwabaye, hagiye havukamo n'izindi manza nyinshi zigiye zitandukanye, harimo n'urwo n'izo zagiye zigaragara ko ari kudutera ubwoba. Bamwe muri bagenzi banjye b'abayobozi baradufunze rwose iminsi 15 baturega ibye kwigomeka ku byemezo by'ubuyobozi, ariko ibyo byose byagaragaraga ko ari ugudutera ubwoba cyane, ko urubanza rwari rutarasomwa ngo hagaragare uwatsinze cyangwa uwatsinzwe. Turashimira ubutabera bw'u Rwanda kuko barakora. Urwego rumwe rushobora kukurenganya, urundi rukakurenganura. Nibyo byagiye bitubaho kuko twagiye duhamagarwa ku matelefone, ndetse n'abategerageza kudutega amatwi ngo babashe kudufasha babateraga ubwoba, bashaka kubumvisha ko abo bantu bari gutega amatwi badakwiye gutega amatwi, ko ari abantu babi cyane rwose bashobora kuba babangiza n'umutekano w'igihugu.
ariko ubutabera ntago bwabirebye bucyo babirebye mu ndorerwamo yuko turabanyarwanda bakwiye guhabwa ubutabera kugeza uyu munsi turabona bifite isura nziza kugeza ku itariki 22 kwa mbere saa 2021 twizeye ko azaba mu gisubizo cyiza cyane ko tuburana waburanaga aturega ko atishimiye ibyemezo by'urukiko yigaritse umunyamategeko yewe avuga ko ibyo yaburanye atabyemera isomwa ry'uru rubanza riteganyijwe tariki 21 mutarama 2021 isambiri za mu gitondo ku rukiko rukuru rw'ubucuruzi BTN TV mu rukiko rukuru rw'ubucuruzi mu mujyi wa Kigali ndi Ndahiro Valence Pape. Okay, ngira ngo rero inkuru irabisobanura byinshi birigaragaza gusa nashimira abantu basigiye bamenya ku guharanira cyangwa se kwita no kugira ngo uburenganzira bwabo bwubahirizwe cyane. Papi Nike ni gake cyane wasangaga umuntu akubwira ngo uburenganzira bwanjye nshobora kujya kurega nka ministeri koko ukumva ni nko gucinka amabere ukumva ni igikuba cyacitse gusa hari ikintu hari indorogo mumaze basobanukirwa hari indorogo mumaze kubonamo kino kibazo ku ruhande rwanjye nimba ruswa ivugwa mu bijyanye n'itangwa ry'amasoko muri iyi ministeri ya siporo kuko hari bamwe mu bakozi bayo babiri inyuma urasanga ari byo kuko nta kuntu ministeri yaba yaratanze priyave kuri iki kibuga nyuma yaho biri no mu nkiko ubundi mbere byatangiye byo gutangwa mu buryo bwa maguye imbere irabyibuka yego iriya United Driving School ivuga ko ni vision uburyo nayo bonye isoko bidasobanutse barangije isoko ryaza no gutanga maze no kuribona nayo nyuma imara umwaka wose muri preyave umwaka wa preyave amafaranga bajyahe arimo arakora iki ko amafaranga akomeza gutanga uretse wumva inama yarayibereye kuri iki kibuga cya New Vision yahuje n'iyerwa na ministeri umwe mu bakozi bambuto wa New Vision arimo kubwira abantu ati utazishyura amafaranga ari nacyo cyabaye mu gitondo cyo kuri icyumweru imodoka zigategwa ibyuma kuko muroza kandi muzi ko ibyo ari byo bamwe bagomura abandi harimo batuyisenge barimo barukundo baragomba ariko utafashe umwanzuro umeze gutya kandi ku cyumweru byabitarangiye kuwa mbere kibuga akagira ministeri noneho mutoto kwa mama yake buri mwese akajya aho yumva bimushaka mutu yakodesheje ikibuga kirahari kirabara n'ubundi yakodesheje etaje yakugishijemo teori irabara ndebe yabwiye yanayize kutangira ariko ubona ivuga ko ntibyarange irabara noneho kugumya kubitangira wa mugani n'umurabu yabo mu gikorwa gutya mukanga mureke kuko yabivuze ibyo kwa mwikini ya sabi yiri mutagikora kuwa mbere azana abayobozi ba ministeri na za televiziyo nkuko nabo babikoze dore ikibuga cyanyu ubu uzashobora gukorana na ministeri twarasohotse azagumane nawe cyangwa umuntu azajya aho yumva bimworoheye babyumvise icyo basa buretse gato ayo magambo ntaterabwoba ririmo biteye ubwoba cyane amagambo yuzuye iterabwoba ni ikintu navuga ko giteye intuza none se buriya nta buryo ushobora kubwira abantu utabakanga niba ari message ufite ushaka gutanga cyangwa ufite ubutumwa hari umuntu uduhaye message papi uwo mugabo turaturanye yarafunguwe aravuga wa undi wasambanyije wa mwana bakamubikamburamo no kumukuramo nyababyeyi eyi uwo undi nyababyeyi ibaze kweri uwo mugabo turaturanye yarafunguwe agiye kubaka iruhande mu kijabagwe mu isante kijabagwe hari ya rushirungi ari kuciriye ni umukire mu kijabagwe kugira ngo ngufatishe no umukire okay no umukire ngo nta kuvugwa rwose akare kuba umukire byaba byiza rwose ubukire ngo nabukubye gatanu ariko nanone wikandamiza abandi wikwigira ko ari akajya he wikwitwaza ubukire nyuma ngo ujye kurenganya abandi gatubona no gusuhuza Peter abanyarwanda Peter we nta tumukije abagwe Note mukije bagose zanya byondo. Okay. Irene dufashe gato yitwerekeze kubambuwe mu kanya gato no kwakira Samsung atupi. Samsung dusubuze nabitwa ba James baradukurikiye. Eh ariko umbuto n'umugo akomeje kwishyuza. Nise gute imodoka nabishyize kuri kutarwanya rwa Twitter. Imodoka kugeza kuri uyu munsi mu gito nyuma yuko baraye bashyizweho hari notera none se amafaranga ko atari mu akodesha ari muri preyavi ariko ari nakubwiye se abantu bumwe birimo ariko bite byawe abantu birimo cyo gukora leta ari iki kape aka tuzahe
Aya harimo abantu bakomeye wahamagara mbuto tukamubaza kuri iki kigeze imodoka za kibyuma tukira kuri izi mikoro mwihore rika dutuke wena nabadukurikiye bamenye kuri kubihari kuko ibi bwa mbere mu nkuru ya mbere yatubwiye ngo nta muntu numwe urimo kwishyuzwa muri iki kibuga none uyu majwi aravuga ngo nejo allo mwaramutse neza nyakubaho mbuto mwaramutse nitwa Ndahiro Valens Papindu umunyamakuru wa BTN tugwamagaye turi mu kiganiro ibivugwa mu cyumweru tugwamagaye turi mu kiganiro ibivugwa mu cyumweru kuri televiziyo bisobanuye iki bisobanuye ko bamwe mu bari bafite ibinyabiziga byigishizwa muri bibarizwa muri New Vision mu kibuga cya Minispoke baba hyperiave ariko mu gitondo cyo kuri iki cyumweru abatishyuye amafaranga barimo gusabwa 60,000 barimo gutegwa ibyuma munsi y'imodoka zabo nkuko bigaragazwa n'amashuri umva we papi yego uri umucamanza nta cyuri cyo muri leta uranyumva ntuzongere no kumpamagara yego bikira sinakubwira ngo nibyo nashaka ariko ibyo navuga buretse gato ibyo nakubwira buretse gato banza unyumvire isubize ejo none buretse gato yizere ko none tubigarura gato papa sinyo jamu navuze nabanje ndakubwira ngo reka tadutukira kuri izi mikoro subirira muri iryo jambo sinarivuze nitwa Ndahiro Valens Papindu umunyamakuru wa BTN tugwamagaye turi mu kiganiro ibivugwa mu cyumweru tugwamagaye turi mu kiganiro kuri televiziyo bisobanuye iki bisobanuye ko bamwe mu binyabiziga byigishizwa muri bibarizwa muri New Vision mu kibuga cya Minispoke baba hyperiave ariko mu gitondo cyo kuri iki cyumweru abatishyuye amafaranga barimo gusabwa 60,000 barimo gutegwa ibyuma munsi y'imodoka zabo nkuko bigaragaza ngo umva we papi yego uri umucamanza nta cyuri cyo muri leta uranyumva ntuzongere no kumpamagara yego uwo bamwita Mbuto Aimable ni umuyobozi buretse gato banza usubiriremo dukurikiye ndabanje kukubwira ihe jambo wavuze ngo atadutukira kuri izi mikoro hanyuma ibyo akoze ni iki ibi byo kudutuka ni binashaka ariko niki kwereka ko ari umutaka buretse ari umutaka wangu mu bakozi b'iyi ministeri ari nabo bivuga ko ajya kuverisa aya mafaranga buretse papi nakubeje ugenda gake nakubwiye ngo cyakora igitutsi cye n'icy'umwaka kuri televiziyo ntabwo dutsutse nako cyakora ijambo rikarishye numviye kuri izi mikoro kuri televiziyo bisobanuye iki bisobanuye ko bamwe mu bari bafite ibinyabiziga byigishizwa muri bibarizwa muri New Vision mu kibuga cya Minispoke baba hyperiave ariko mu gitondo cyo kuri iki cyumweru abatishyuye amafaranga barimo gusabwa 60,000 barimo gutegwa ibyuma munsi y'imodoka zabo nkuko bigaragaza umva we papi yego uri umucamanza nta cyuri cyo muri leta uranyumva ntuzongere no kumpamagara yego urakoze cyane sasa rero nta cyo uri cyo muri leta uri n'umucamanza leta ninde ni Mbuto oya aha arakoze cyane Mbuto niwe muntu uvugiye nabi kuri na televiziyo nyuma y'itariki ya 25 nyuma ya Noheli ariko kabisa ndakwemeye bravo Mbuto ashobora kuba afite impamvu nyine impamvu nta yindi ntagarwa bwa mbere bivuzwe nta n'ubwo bwa mbere tuzaba tubivuga nta piriya bishobora kumara umwaka aya mafaranga arimo kuryozwa abakorera abigishiriza imodoka muri kiriya kibuga buretse gato bayasangira na bamwe mu bakozi ba minisiteri y'umuco minisiteri ya siporo ariko hari n'ikindi mu gihe urebere n'ibindi ndakubwiye mbere y'uko ujya kureba ku bakozi ba minisiteri ugende urebe no mu zindi nzego ubanze urebe ko nta bantu yitwaza deni nurangiza uzo mbwire biriya byo kwitwaza ko ngo hari abo nagwaye n'abajije mu hari abo areberera abakora muri perezidanse nabyo ni amakuru avugwa kandi ahari
nimba ushobora kwitwaza ko waba ufite abo muziranye muri presidence ukagira imyitwarire nk'iyi ukagira imyitwarire noneho yo kunyunyuza rubanda ukagira imikoranire iri maguyi n'abandi bari muri izo ministeri barimo se ko inzego barimo ariko kuko hari amajwi ano twakoresheje yabo bagiye bashyira mu majwi bagaragara muri iki kibazo bari involved muri cyo nta n'izindi nzego zise ariko reka nkubwize ukuri okay papire kamwe gusa ndagira ngo mbabwire ko ndumva ntavunika tudacibwa intege n'abameze nka wagira urugero mbere na mbere tugitangira ikiganiro zabuto zagutagaza ukagira gute ubuze ibyo nimdorana nabyo nyuma ibi ntacyo bivuze so reka gato tujye ku rwego rw'umuvunyi narwo nenga rwagumye ko rwo rukemura ibi bibazo iyi bintu ubundi ibintu bijyanye na ruswa n'akarengane bifite urwego rushinzwe mu gihugu cyane Irene nye twerekeze kubambuye mu kanya gato Samusanga yaje tuze tugerebe Samusanga mu kanya turaje mu kanya twagiye kubambuye Imyaka ine irashize mwaka wa 2016 ni mu karere ka Gatsibo yazwi inkangarama hubatswe ikigo nderabuzima cya Ngarama none abacyubatse magingwa ntibarahembwa ari abacyubatse ari abajyanye imikoresho bose bararira mu myotsi ubu noneho bagezeho biyambaza inzego zitandukanye n'amasendika atandukanye kugeza ubwo bigeze ku rwego rw'umuvunyi none ngo igisubizo rwatanze uru rwego nabwo nticyabanyuze aba bavuga ko ngo bari bahagarariye abandi batonze umurongo bazi Kigali uyu yarahagarariye abahubatse nitwa Zakaria Barikeka magarariye abakozi twakoze kuri centre de santé ya Ngarama inyubako hatangiye 2016 kuva icyo gihe kugeza uyu munsi dufite ikibazo cy'uko rwemezamirimo yagiye atishyuye abaturage twayizigejeje ku nzego zitandukanye byageze no ku rwego rw'umuvunyi twatunguwe no kubona tubonye ibaruwa y'umuvunyi ivuga ko dukomeza gushakisha ingwate ya rwiyemezamirimo kugira ngo badufashe tukibaza uburyo umuturage uri hariya mu giturage ufite ubuyobozi bumufasha uhereye mu nzego z'ibanze mu murenge akarere ku ntara ukagera ndetse no muri minisiteri Minaloc bikaba byageze no ku muvunyi uburyo izo nzego zose zavuga ngo wa muturage uri ku isonga barwanirira bareberera ibibazo bye abari ujya gushakisha ingwate ya rwiyemezamirimo nk'aho rwiyemezamirimo ari wagiranye amasezerano n'umuturage ako niko karengane twifuza ko mwadufasha amafaranga twakoreye inzu twakoze iri gukorerwamo iri kuvurirwamo ni igikorwa kandi cy'indashyikirwa bakoze kandi cyakozwe n'abo baturage twatwifuza ko abo baturage nabo baba indashyikirwa muri icyo gikorwa bakoze bagihemberwe kandi bumve ko bajyana neza na n'ubuyobozi bwanabatekerereje neza bo bazanira kiriya gikorwa hariya abayede n'abafundi bose hamwe bihagaze miliyoni 8 n'imigereka naho uyu mugabo wundi we uhagarariye bashoye ibikoresho cyangwa se babigemuye nawe aravuga ko baririra mu myotsi miliyoni zisaga 60 zose ngo zirahiye none babuze ubarengera boy igisubizo umuvunyi mu by'ukuri yaduhaye twatunguwe no gusanga akomeza kutubwira ngo dukomeze dushakisha ahantu haboneka ubwishyu aho agaragaza ko nta ruhare rw'akarere abona rugaragara kandi mu by'ukuri twewe twasesengura tugasanga ahubwo hariya ariho yakaba yashakira ipfundo ry'ikibazo twibaza ukuntu akarere kaha umuntu udafite ubushobozi isoko rirengeje miliyoni 100 ngahe kuko bagaragaza ko Radiant nta masezerano yagiranye na rwiyemezamirimo ubu turi kwibaza akarere kashingiye kukikamuha isoko kugeza ubwo uyu munsi batubwira ngo nta bushobozi rwiyemezamirimo afite niba nta bushobozi afite akarere kagombye kuba karabikurikiranye mbere kakamubaza izo ngwate ubu rero nizo dushingiyeho akarere nikazi twerekeye batwishyure kuko inzego zose twazigiyemo imanza twaraziburanye turatsinda tubura ubwishyu njyewe ubu ndishyuza miliyoni 22 ni mu 84 n'amafaranga 200 ni zirakabakaba miliyoni 60 dukurikiranye z'ibikoresho twatanze ari nabyo byubatse kiriya kigo nderabuzima ugereranije ikigereranyo cyabyo bifite hejuru ya 40% y'ibikoresho byakoze impamvu nyamukuru nta yindi ni uko mu rwiyemezamirimo watsindiye iri soko atigeze atanga ingwate ibintu byakurije ikibazo none umuvunyi nawe arimo arasaba abaturage ngo nibakore ibishoboka byose bishakira imitungo ya rwiyemezamirimo dore ko bamutsinze mu nkiko
uyu ni Kimana François umunyamanga mukuru wa sendika Kotrafu ijyanye n'ubwubatsi n'inganda. Ndi umunyamanga mukuru wa sendika Kotrafu inganda n'ubwubatsi. Ndagira ngo mbabwire ko mbabaye. Ndababaye kubona uwakarenganiye umuntu atamufata umwanzuro ahubwo akamwohereza ahandi navuga bamurenganya. Aha ndavuga ku rwego rw'umuvunyi. Tumaze kubona ko Minisiteri y'Ubutegetsi bw'Igihugu yanze kugira icyo isubiza ku bibazo by'aba baturage bubatse Centre de Santé ya Ngarama ndetse n'abacuruzi bikokoye bagaha amaboko yabo Leta barangiza igihembo kikaba kubahemba ubukene. Umuturage ku isonga bari kumusonga. Icyo tutashimye rero urwego rw'umuvunyi rwagombye kurenganura abo baturage nuko ubwarwo rwagiye kureba ugasanga sosiyete yitwa Ecotrap yowe na Nigena bagiye gusanga bagasanga muri Radiant bari byitwa ko ariyo ari gutanga ingwate y'iyi Ecotrap nyamara bagasanga nta kintu kiriyo. Biravuga ngo harimo ruswa. Harimo ruswa kuko nta kuntu akarere ka Ngarama ka Gatsibo kari gutanga isoko katagaragaza neza ingwate ya Ecotrap. Aho kugira ngo bavuge ngo dore bashora abaturage ngo nimujye gushaka imitungo, abaturage ntabwo bafite kompetanse zo kujya gushaka imitungo y'umuntu. Icyo umuvunyi wagombaga gukora ni uko bagomba kuza bagafata bafite kompetanse y'ubugenzacyaha, bagomba gufata abari mu buyobozi bw'akarere ka Gatsibo bagize uruhare mu gutangira isoko bakanza akabaryozwa aka karengane k'aba baturage. Bityo rero icyo dusaba ni iki? Turasaba nyakubahwa Perezida wa Repubulika kurenganura aba baturage kuko ntabwo abaturage bamaze kuza bagatanga miliyoni 60 zabo zikubaka ibintu ibikorwa bya Leta, nyamara Leta ikaba iri gukorera muri iyo Centre de Santé mu gihe abaturage barimo basabiriza. Tukaba dusaba rero ko aricyo cyakorwa, tugasaba n'urwego rw'umuvunyi kwisubiraho rugakurikirana abantu bagize uruhare mu gutuma iyo Ecotrap ihabwa isoko nta ngwate. Ku Rwanda rw'urwego rw'umuvunyi twavuganye na Mbarushimana Jean Paul. Uyu ni umukozi ushinzwe itumanaho akana ushinzwe guhuza iki kigo n'izindi nzego. Tuganira yavugaga ko agiye kubishyikiriza umuvunyi mukuru wungirije kugira ngo iyi nyandiko dufitiye kopi arebe icyo yagikoraho, kuko bamwe bibaza uburyo ikibazo kitakemuka. Uko rya miliyoni 200 mwemera ko ritangwa nta ngwate, ibyo mwe murabyemera? Oya, aho ngaho ni procedure y'amasoko. Aha. Sibyo? Ni procedure y'amasoko uko amasoko atangwa. Ibyo rero bihita bijya mu nshingano z'abatanze amasoko. Hanyuma hagaragaramo ikibazo akaba ari cyo uregera n'urugero. Kandi umuturage agiye kuregera ngo aba bantu batanze isoko binyuranyije n'itegeko n'urugero. Icyo ngicyo yaba ari cyo baregeye, urukiko rwari kugifata nk'umwanzuro. Ariko niba bararegeye kuvuga ngo rwiyemezamirimo yabatwambuye, urukiko rugafata umwanzuro kuri rwiyemezamirimo ruvuga ngo rwiyemezamirimo niyishyura aba baturage. Ikiba gisigaye iyi mitungo atayifite rero dore ikikorwa ni iki Celestin? Iyo bagiye kurangiza urubanza bagasanga umuntu nta kintu afite cy'ubwishyu, itegeko rivuga ko ategereza akazabona ubwishyu. Ubwishyu bukazaboneka nta n'imyaka rwashyi itegeko ryashyizeho. Ni ukuvuga ngo n'abantu bamukomokaho uwo rwiyemezamirimo igihe bazagirira imitungo kubera ko bazazungura imyenda maguye mu gutanga amasoko. Icyo njyewe numva
nuko baba bagomba kuba barayigaragaje. Iragaragara. None se isoko rya miliyoni 100 ritangwa nta ngwate ibyo biba? Ariko subwo iryo soko ko urabizi ko nta ngwate, ubabajije mu karere barabikubwira. Kandi baruwa y'umuvunyi namwe bigaragara. Ese wambwiye nka guha kopi yayo yavuye muri mu bunyamakuru bwa kontrafe? Kanyoherereze ndebe. Ndisome nkasome hanyuma nze noherereze Odete akuvugishe. Sawa. Zero numero nzi. Kumvise iby'uyu mukozi w'urwego rw'umuvunyi atangaje byaba bibabaje, bigezeho urwego rusaba abaturage kwishakira imitungo kugira ngo uwahaye isoko mu buryo bw'amariganya akurikiranwe. Teresa na yurisha amaboko, BTN TV. Nta nigihe batazarengana. Ako se n'ose iyo kopi akubwiye ngo iki? Dufite ibaruwa yabo yavuye mu buyobozi bwabo. Je ikintu numva, umvise uriya muntu bageze bandikira contract, bavuga ngo bari abakozi bubatse, abandi bagemura ibikoresho, abandi batari ibikoresho byo kubaka Centre de Sante ya Ngarama muri Gatsibo. Irubakwa irarangira. Rwiyemezamirimo abambura bamwe miliyoni 60, abandi miliyoni 8 n'ama miliyoni agiye atandukanye. Bajya ku karere bati none ati twebwe umuntu twahaye isoko uwari watanze ingwate hari kuzamo Radiant sinzi n'indi company, none twasanze nta ngwate bafashe. Akarere katanze isoko kandi isoko ryaratanzwe bya miliyoni 100. None bambuye umuntu babura ikintu bafatira. Akarere kati mwebwe mukurikirana rwiyemezamirimo mujye mu nkiko. Ubwo abaturage bajya kwishyurira. Abaturage bajya mu rukiko batsinde rwiyemezamirimo. Harya ngo umuturage yemeze kwisonga. Ariko ingabire yinjije akantu keza bamusonga. Barangije. Urumva? Barangije batsinde rwiyemezamirimo babura icyo bafatira. Imitungo barabibura. Abaturage baravuga ati none se tuzarengana tugeze ryari? Kuki badafunga n'umukozi umwe, babiri, batatu, bane batanze isoko mu mariganya n'abasanye amafaranga yose ko ibigaragara ko arimo ruswa? Baba bafite iki? None ngo bagira ku rwego rw'umuvunyi. Biraho. Umva ikintu cyazikije. Bandikira urwego rw'umuvunyi. Umuvunyi mu kumwandikira umuvunyi mukuru wungirije asubiza ibaruwa. Aba bakozi bageze bajya muri sendika y'abubatsi n'inganda muri Cotraf. Ibaruwa yandikira umuvunyi. Umuvunyi asubiza ibara ati tumaze kubisuzuma twasanze nta ngwate yatanzwe, abaturage bamuwe tubwirira bagakurikirana imitungo iyo ari wahaye isoko aho yaba iri, none tukabona gukurikirana icyo kibazo. Ngaho umuvunyi aratuma umuturage kuzajya kwishakira imitungo y'umuntu warenganije. Kuki badafata abatanze isoko? Imiyoborere myiza tugendana. Ubwo ngo rero nyuma ndabona ko kuvanwa kwa Anastase Murekezi n'uri umuvunyi nibikomeza gutya nawe bamuvane. Bose ubwo turabasabira kuvaho nta kintu baba bamaze. Reka nihangane nako nisegura kuri umukozi w'itangazamakuru. Kuko byabaye ngombwa ko mukoresha, kuko yambwiye ko ajya kuma nimero z'umuvunyi wungirije ndetse ko ajya kumuhira baruwa hashira iminsi ibiri ntarakora inkuru. Muhamagara atitaba, nawe ntiyitaba, ngira gute gukora inkuru kugira ngo mbone ngo nta rwego rurimo. None dushyire mu rwego ko murimo. Nimugira ikindi mutangaza tuzabarafunguye cyane. Ariko mureke gushora umuturage. Ariko uzabona ntabwo uzi umuturage twakoreye inkuru ejo bundi twakoze twari turimo gukurikirana ikibazo cye i Nyanza, wari urimo guterwa ubwoba cyangwa wari urimo gushyirwa itera ubwoba ashaka no gutemwa n'umuntu witwaza ko ngo ari umusirikare. Noneho ngo baravuze ngo ubu tugiye guhangana n'abari banyamakuru. Ubundi bigeze gera mpamagaye, reka nkubwire story ukuntu yabanje. Uretse tubanza tujye Ruhango kubareme isoko rya Ntenyo ridafite ubwiherero. Ridafite ubwiherero Celestin. Reka twerekezeyo. Cyakora nta Ruhango nta Nyanza. Noneho uyu muturage nahise mubwira ngo mpamagaze. Nyine narabimenye banza wa musirikare yarahamagaye yaramuka. Hari inyuma gera mbanje. Wa musirikare yarampaye nimero yawe. Wagira ngo ni mukuru wa mbuto cyangwa se ni murumuna. Nge yarambanje. Nguraho Celestin n'iki niko no makuru ni meze. Urakaze yego. Ninde? Ehe. Ambira arya yitwaga. Nimba ari Faransa, nimba ari Ndereka. Ko nako nakoze. Gusa ni muri kamwe. Nige mwakoze nkanya. Ngo nige mwakoze nkuru ku cyumweru umuvuga nti no mu musirikare. Eh. Urenganya abaturage. Ndabumurenganya ngo ariko ngo ni jyewe ngo none ngo gutya na gutya n'ikiremwa ni sasa rero uzi umuntu wakurikiye inkuru in deep yaje mu kiganiro wazufite izo document baza papa umbwire ngo izo mpapuro wazikuye ntabwo ariko cyangwa se yarampamagaye kuko uzi ndaje ndabimubwira arangije aravuga ngo abaturage ngo babashenzi ngo batinyuke ngo bamfotore ngo yagiye kuzana ngo ndofisiye w'igihugu n'umupanga ngo none ubwiye ni umusirikare bete bumbe witwaza ngo namwe ngo nimurangiza ngo muntangaze kuri televiziyo ngo
ngo mukore ibintu bitarimo kinyamwuga ndamubwira nti ariko twe twavuze ikibazo gihari duvuga zi raporo zanditswe n'umuyobozi w'akagari ukazitesha agaciro ukajya no kurandura imbago witwaza ko waba uri umusirikare ibi bintu ubona bikwiye ariho bakagombye kubanira neza abaturage yanutse bitutse nashobora gushyira no ngiye gukora aha ngaha ngo mukaje no gushyira abona ngo zitije ngore naramugendera kankubwire RDF turayubaha RDF ni ministeri ingabo RDF ikora kinyamwuga ahubwo byaba ari ikibazo ugiye kwitwaza urwego ukorera ukajya guhindanya no gukora amakosa kugira ngo usebye urwego umuntu azajya yitwaza icyari cyo ugenda utsikamira abaturage mu nshingano ufite hari zirimo guhonyora umuturage wahawe ibyo bintu nibikwiye ibyo bintu rwose wakagombye kumva ko akuri uri umusemburo w'ibyiza aho kuba umusemburo w'ibirura ibyo ngibyo ku ruhande rwanjye mbibonamo icyo nakwita ububwa reka tujye ku ntenyo twagiye ababihererahe nta gihuru gihari nta bwiherero buri muri mu isoko kandi ngo twirinde kandi barakubwa bajyahe twagiye na Samson genzi wacu mu majyepfo Abarema ndetse n'abakorera mu isoko rya Ntenyo riherereye mu karere ka Ruhango murenge wa Byimana ho mu kagari ka Ntenyo ngo babangamiye n'ubucucike bugaragara muri iri soko ndetse no kubira isoko ritagira ubwihiro rusange bwo kwifashisha bagana na BTN TV Abarema ndetse n'abakorera muri iri soko rya Ntenyo batubwiye ko ngo kugira ngo umuntu abone aho yiherera bimusaba gukora urugendo rurerure ikindi kandi ngo bigasaba gutira ubwo bwiherero mu baturage ibyo bavuga ko ngo bibabangamiye cyane ubwiherero rwose burabangamye kubera umuntu arava hano mu isoko akagenda n'imitwaro yarafite cyangwa nibyo yarafite wagenda uwareba nabi wagera naho hepfo buri noneho bakava bana kwikuranye turagenda tukamuhizana kandi ni kure y'isoko ryanjye turifuza ko batubakira ubwiherero isoko bakabyongera yego Kaya tuba n'abashyira imyaka tuba kujya ku bwiherero ngana ku bwiherero bwubashwe hepfo hano mageze nari nzi ko ari ubwiherero busanzwe bw'abaturage banca amafaranga kandi amafaranga nayo nari mfite nanjye nari njenje guhahira abana nzanye udufaranga dukeya kuko bakomeza bavuga hari abahitamo kwigubika hagati y'amazu bariho bikiranura n'umubiri ibyo bavuga ko ngo bibateza umwanda rimwe na rimwe ngo byabaviramo n'indwara bavuga ko kandi ngo kugira ngo ubone ubwiherero rusange uvuye ku isoko rya Ntenyo bigusaba kujya kuri kaburimbo ibitaborohera kuko ari kure cyane kandi ngo batasiga ibicuruzwa byabo urabona hari urugendo kumva rero sinabona uwo mbisigira hano ku isoko ngo ngiye kubwiherero usibye ngo kubira isoko ritagira ubwiherero banenga kandi ubuto bwaryo ndetse n'ukuntu ryubatse hagati y'amaduka kandi mu muhanda rwagati basaba inzego z'ubuyobozi kubagoboka bagahabwa ubwiherero urwego rwo kubungabunga isuku ndetse isoko ryabo rikagurwa rikubakwa ku buryo bujyanye n'igihe twifuza ko batubaka isoko ryiza rigezweho ritari hagati y'amaduka ryisanze amaduka akaba ari hirya nayo isoko riri hino bakaduha isoko ryiza ryubakiye ku buryo urabona ko harimo abantu benshi cyane bari inyuma y'isoko batari mu isoko mo hagati bigenda gute imvura iguye ni imvura iguye ngewe ndatwikira na shitingi akaba nigenda afite shitingi ishaje kubera mikoro makeya ibintu byanjye bikangirika rero barabufite ariko ikibazo babushyize kuri abantu baba bari mu isoko rusange wagenda ukamanuka hepfo hariya kuri kaburimbo wamanuka kuri kaburimbo ubwo ngubwo wagerayo ubwo ngubwo ukagomba gutanga ayo mafaranga ijana nabwo ariko hari urugendo hari akagendo uvuye hano mu isoko ni kure nyine ni kure harabangamye rwose ikindi kibangamye cyane urabona nk'ubu ngubu nk'ibiribwa byatubutse nk'ubu ngubu byaje ari byinshi ubona kuvuga ngo imvura iguye nona wahita ubona biriya bitunguru byose n'ibinyanya n'ibitoryi byose binyagiriwe hasi kubera isoko ritoye ritoye kugira ngo ugiye kwaka wese oya ni ukujya kuri wese iwanyu ntihabwa abanyarwanda bashakiye bajyagura kuko iri ni isoko rinini ry'impuzamahanga abaruhango baraza kigali baraza bagombye kwagura rino soko yego bakanashakira na tuwarete yego
Mugushaka kumenya byinshi kuri inkuru, BTN TV yagejeje kuvugana n'umuyobozi w'akarere wungirije ushinzwe ubukungu, Rusibana Jean Marie Vianne, atubwira byinshi kuri inkuru. Isoko ryo ku ntenyo nubwo abaturage ndabavuga ko nta bwiherero rifite, ariko twarabwubatse barabizi, nabo ko hari ubwiherero bwubatse hariya ukizamuka ugana mu isoko. Niho twabonye ikibanza cyisanzuye turabwubaka, kandi n'ubwiherero ubona bugezweho bufite n'isuku bufasha abaturage. Ntabwo wapfa kubwiherero mu isoko mo ndani cyangwa mu muryango w'isoko, ni ukureba iruhande rw'isoko ahatabangamiye abagenzi n'abantu benshi bashobora gukoresha. Twarabwubatse kandi burahari, ahubwo icyo tubasaba ni ukubufata neza no kubukoresha. Ikindi cya kabiri kijyanye yenda n'uko isoko riri mu muhanda, nibyo koko isoko riri mu muhanda, ariko icyo tugambiriye n'ubuyobozi bw'akarere turimo turabiganiraho n'abaturage ahantu twamaze kubona tuzimurira umuhanda hariya hagasigara akayira bazajya bakoresha gusa. Bizaterwa n'uko ubushobozi buzagenda buboneka, ariko ikihutirwa cya mbere ni ukuhakura uriya muhanda uhitamo imodoka nyinshi. Aho twabonye tugomba kuyivurira tutamaze kuhapima, mubwira ikigomba gukurikiraho kugira ngo tuhatunganye. Ntenyo ni kamwe mu gace kamenyekanye cyane mu bijyanye n'ubukungu mu mateka y'igihugu, kandi iri soko ryabo usanga rirema kenshi n'abahinzi n'aborozi. Hagaragara urujya n'uruza rw'abantu benshi, ibituma haninjiriza amafaranga akarere ka Ruhango atari make. Iyi ni BTN TV mu karere ka Ruhango kwa Mirenge ku Ntenyo. Nge ndi Mahoro Samson. Yes, Samson. Ara ku Ntenyo ariko bibya make no kugira nkabyo. Ari herero. Ari ikintu nibaza Felicite. Ari buhari nuko bwishyurwa. Ubwo ubuntu nibwo budaharumva washiriwe nyine. Isoko ry'ubwaryo aho riri nabwo ubuyobozi bwemera ko hadakwiye. Uzi ikintu kinemera cya make nanyuze mpagure nyanya, ibase mbanze ni icyabiri. Urabyumva Felicite? Ibi bintu rero ntabwo byari bikwiye pe. Ariko Ruhango sinibaza impamvu. Nimba ari agace ubuyobozi minisiteri y'ubutegetsi bw'igihugu yibagiwe ko hashobora kuba habaye impinduka ngo bahabwe abayobozi bashoboye, cyaranyobeye. Ruhango utegereza numa barangiza bagiye bashyira inyuma gatoya ikintu kinyica bakavuga ngo Ruhango ikeye kandi iteka. Si president njye na Ruhango akora no mu mugi, ntavuze ntabamamamaje. Bayibera no mu mugi. Aha. Ubu wasanga cyakora amatora bashaka bayakire mu kwa 10 rusibyaho ruzanyura. Niko kuri nkubwije. Turagenda dusoza ikiganiro cyacu. Reka nze mbanze mbabwira akantu keza cyane agatahura ishimwe abo twabanye bose muri uyu mwaka. Umwaka wabaye mubi, tuzagaruka 2021. Gusa ni uzi ko kurasa umwaka kuri convention hamwe za Nyamirambo za Bumbogo bitazakorwa. Bambabarire, ariko bizarambabaje. Uyu mwaka bizakorwa n'abikorera n'abigenga. Uyu mwaka bakagombye kuzarashishwa bombe ikomeye cyane, kubera ko 2019 bayirashe nayo bayirasira ururindo irahuja ntabwo nubwo na COVID. Hari abantu bavuze ngo ahubwo ngo iyo bareba nabi singiye kubivugira hano njyewe, abatebye bati iyo bareba nk'umunyabyaha ukomeye byibura bakazamurasa ku mwaka. Nsonga yagukomana babwira ko ikiswe umuhuza business and training center ubu icyiciro cya kane gishobora kugraduating ku munsi w'ejo hazatangira icyiciro cya gatanu, bakakwigisha ibijyanye no gukora umugati, ibijyanye na patisserie muri rusange, gâteau de mariage, pizza, masambusa, byose ukaza uri inzobere muri byo. Hamagara izi nimero bagufatira umwanya, utazasaza uru rusobane usosoka bitewe n'uko akabando k'iminsi wari guca karuka sisindagiza utagaciye. Andika 0788072187 umenye byinshi ku bijyanye n'iri shuri. Ku munsi w'ejo haratangira kwiga icyiciro cya gatanu. Urabyumva neza? Andika rero imyanya itari yagushirana. Nguko nakubwira ko rero iduka Evergreen Style kugira ngo mwinjire mu minsi mikuru isoza umwaka, nyamuneka bagabanyije ibiciro ikigero cya 25%. Ni hano mu mujyi munsi yahawuze ku iposita munsi ya sitasiyo ihari. Andika nawe zino nimero 0781917792, ubundi ube wabasha kugenda uhabwe imyambaro mu buryo bukoroheye. Ikindi ufite telefone nk'iya smartphone ushyiremo application ya Ahupa, ube wabasha kubona imyambaro utagize ahantu ngenda ukora ngo ube banakugonga cyangwa se ufatwe n'amasaha ufungwe ucibwe amande. Nyamuneka byose byaroshye, Ahupa
kuri telefone yawe urabisha kubibona mukanye ni dusoza arakiro kibulise mbere ko twakirarize wabonye kwemeze kugera hageze hanyuma twebwe turasoje tuzasubira mu mwaka utaha uruvuze ko warashwe amaze kumenyekana uzarasirwa kuko babikorera ni muri Marriott ubwo se waho bakarani oya abikorera ntabwo arabikorera imizigo ubwo bari kuzahurashisha intamba z'amabuye so ubwo rero aho ibikorera ubwo afite ibigo by'abikorera ubwo hariya hari kuri Marriott namaze kumenyekana ahandi biteganywa uzarasuka sangahe ntibisanzwe ni saa 6 z'ijoro amasaha bamaze guhabwa clearance ibyo kabisa ndetse nibidahinduka je twaza tuvugana n'umunyemari Sina Gerard nabwo dushobora kugera kuwarasirwa kuharasira n'ubuharasirwa uzacana live kuri BTN TV tuzaba duhari tubereka uburyo umwaka wa bombarde none tuzajya kagasoze ko kuri Nyirangarama ubushize ubonye ko twari Nyirangarama hejuru no hasi ubwo bitegereje gato gusa uzi ko bya bintu birabifashisha biratumizwa n'uburenganzira ubwo nituza kumenya makuru nyayo ko ubwo nta wundi munsi tuzababwira nubona uzaba uri hano cyangwa tuzabwira mu bindi biganiro uzabona BTN TV wa kabiri mu kiganiro n'irushu nzabibabwira nanjye kwa gatatu muri byifashe bite tuzabwira tuti niba byarangije kuba confirmed byemewe BTN TV aho tuzaba turi mu kurasa umwaka so ngaho nuko rero muzahurye ntuzabarye uzababera umwaka wishya n'ihirwe ntuzababere nka 2020 yoga kubwa n'umuruho ubundi uwiteka barinde izabarinde ugitugendemo papi tugendemo ugitugendemo ntacyo atumara